Nanshirira mende nimbivuga ngo kubita utababarira. Umeri kiganza umuntu muri kumwe mubwire ngo Imana igukubitira inyatsi na karande nibigeragezo. Nago wabura na kimwe. Imana igukubitira inyatsi karande nibigeragezo. Nago wabura na kimwe cyangwa ugasanga byose byarakwizingiye. Igira ibintu kubita. Urongera uzamure gutya ubuye imbere icyubahiro. Kwa farao, bani mundura niya wakwanye mureji puta.
biganza Nezayo mundu nimu nzera kukumba Ujira nezuka isangi ujiye Wajira na bibika kugaru kuchiho Abantu bashigikiye neza bakomera imana mashya Nimba ushigikiye kugira neza komera imana mashya Mukorere imana nk'abantu bazapfesho Mutitaye ku byisi bitagira nyirabyo Kubera yuko umuntu apfuye arabisiga Bikaribwa n'uwundi utarabiruhiye Uko n'ukuri ku ijambo ry'Imana yanjye Mukorere Imana nk'abantu bazapfa ejo Mutitaye ku byisi bitagira nyirabyo Nyamuneka Kubera yuko umuntu apfuye arabisiga Bikaribwa n'uwundi utarabiruhiye Uko n'ukuri ku ijambo ry'Imana yanjye Ineza y'umuntu nimunsi aragukumba ugira neza ukayisanga iyo ugiye Wagira nabi bikakugaruka ukiriho Ineza y'umuntu nimunsi aragukumba ugira neza nshuti Ugira neza ukayisanga iyo ugiye Wagira nabi bikakugaruka ukiriho Ongera uyimpere icyubahiro gutya turebe Umuntu ukunda Imana wese ayimpere icyubahiro Abanyamugisha n'abamenya Imana Batayibangikanya n'ibigirwamana Abo bantu amazina yabo yaranditse Hey, yeah. Iyo mana niyambarizwa mu gicumbi Niba yanura imvura iguye ngo ihunge Abanyamugisha n'abamenya Imana Batayibangikanya n'ibigirwamana Abo bantu amazina yabo yaranditse Ayiwe Iyo mana niyambarizwa mu gicumbi Niba yanura imvura iguye ngo ihunge Wakongeye ukayimpera amashini yo yababiri Ineza y'umuntu nimunsera gukumba Ugira neza ukayisanga iyo ugiye Wagira nabi bikakugaruka ukiriho Ineza y'umuntu nimunsera gukumba Ugira neza ukayisanga iyo ugiye Wagira nabi bikakugaruka ukiriho Ineza y'umuntu nimunsera gukumba Ugira neza ukayisanga iyo ugiye Wagira nabi bikakugaruka ukiri ku isi Komera Imana amashyi nimba ushyigikiye kugira neza Kuko n'abagira nabi bariho Harabura imwe kugira ngo mvuge ibindi bintu Turebere indirimbo ivuga ngo bazaruhira ubusa Hanyuma nawe umpere ikiganza amashyi n'imbaraga y'Imana muyakomeye mwese Hanyuma nawe umpere ikiganza umuntu umwegeranya cyangwa umuhindukirira umumbwirire ngo Satani n'abadayimoni bazaruhira ubusa Haleluya Satani n'abadayimoni bazaruhira ubusa Noneho kugira ngo umuntu umwegeranya byumve neza Mubwire ngo bazaruhira ubusa ku buzima bwawe Nyine abyumve neza kariwe Baturebere yitwa bazaruhira ubusa Yemaze kuba Amashini bakirimo wongera yako Umunyenga wa guterura umwana no kumukikira Hanawe Umunyenga wa guterura umwana no kumukikira Hanawe Umunyenga wa gushyira
turuye ibibazo birashira bikanibagirana uzabaze hana amagambo yavuza abonye umwana atwara ingumba ni ubya yarahetse sifite ubwoba bw'ibimbaho kuko bizashira sifite ubwoba bw'abanye ubwankana nzabasiga sifite ubwoba bw'abanyanga nabo bazaruha uzabaze hana amagambo yavuza abonye atwara ingumba ni ubya yarahetse imana ikamya akagezi yateguye kandi abakwanga bakagutega iminsi ngurapfa humura ntacyo uzaba ntabwo bizaba nk'uko abanzi bawe babishaka humura ntacyo uzaba ntabwo bizaba nk'uko abanzi bawe babishaka zaruhira ubusa bizagusiga uhagaze zaruhira ubusa ayiwe bizagusiga uhagaze zaruhira ubusa bizagusiga uhagaze zaruhira ubusa bizagusiga uhagaze isi n'abayikorera nibo batuzengereza isi n'abayikorera nibo badutesha umutwe isi n'abayikorera nibo batugendaho uzangendaho ugeze ryari kaho njye atari hafi aha yewe navuye kure kandi ndagana kure utanita mfuta amaranga mbi ayayaya bizagusiga uhagaze zaruhira ubusa uhagaze ababishaka bongere bayimpera amashyi haleluya uzatsindira kuri uyu musozi utuyeho uzatsindira kuri uyu musozi utuyeho neza mu maso y'abatabishaka abakubita agatoki ku kandi ngo bazakwica abakuvuma umunsi ukira ngo bizagufata abakuvuga bakanabeshya ngo baragusebya bose bose bazaruhira ubusa bizagusiga uhagaze zaruhira ubusa bizagusiga uhagaze zaruhira ubusa bizagusiga uhagaze uzamfashe mbe nyiriho mana uzakomeza umpeze intambwe uzampe n'iherezo ryiza nzareba amaherezo y'ibi bintu kandi nzikuzabikora kandi nzikuzabikora kandi uzabikora abizeye ko izabikora bayongera ayandi mashyi menshi twumve uzamfashe mbe nkiriho mana uzakomeza unteze intambwe uzampe n'iherezo ryiza nzareba amaherezo y'ibi bintu kandi nzi kuzabikora amen imana izakomeza guteza iki intambwe buri muntu mwegeranye ngo aho ugeze imana yongere iguteze iyindi haleluya aho wari ugeze imana yongere iguteze indi ntambwe kandi izaguhe n'iherezo ryiza ndashima imana iteza abantu intambwe hari ahantu ugera ukabona wowe ntayo wakiteza ngo bikunde nimba imana nishaka izaziterura akaguru ku ngufu ariko
iguteze amashi yo gutezwa intambwe abaye make nako nzi nimba huri wumva wararangije yo wumva nta kindi kintu keneye ariko magaze hano imana iguteze indi ntambwe hari abantu benshi imana yateje intambwe hari nabandi benshi igiye kongera igateza indi ntambwe Imana iguteze intambwe iyi ndirimbo ndangije kuririmba yitwa bazaruhira ubusa mu byukuri mu myandikire yanjye cyangwa mu buryo ndirimba ntangamo message mu ndirimbo uteza amatwi wumva ari abantu nabwiraga ngo bazaruhira ubusa n'abantu ariko umva ibanga ribyihishemo aba bantu ntabwo ari abantu bose ahubwo ni abantu babyemeye kuzaruhira iki nibo nabwiye nagira ngo nkubwire buriya nta muntu n'umwe ukwanga nawe nanjye ntawe uhari ahubwo abantu baterwa na Satani noneho Satani cyangwa abadayimoni bakamuturamo wenyine we n'abadayimoni bakaruhira ubusa niyo mpamvu kandi nababwiye ngo Satani n'abadayimoni bazaruhira iki none se ko namwe hano muri ari mu isi kandi ibintu byose isi mbona yabishyize nko ku karubanda nta kikiri mu rwijo naranabiririmba baruta kubiririmba ngo ntabangarikiri mu isi byose biri ku karubanda Yesu ni wowe Chururira umutima iyo ndirimbo naririmbye ivuga ngo uri igisambo waranyimye kandi ubifite indirimbo yitwa igisambo ntimuyizi ivuga ngo naravumbuye urarasa ariko ntitwagabanye ntabwo mwayumvise nzayibaririmbira ngarutse ntiri muri gahunda uyu munsi narishatse kubabwira ngo ibintu byose biri kugaruka ubuse nturumva bavuga cyangwa ngo wumve amakuru no kuri radiyo bavuga bati umwana yishe umubyeyi nta muntu wabyumvije none se wavugishije ukuri umwana ugera ku rwego yica umubyeyi yaba akiri umuntu gusa nta mudayimoni urimo uvugishije ukuri ukagira ububasha bwo kwica so bwo kwica nyoko cyangwa mama wawe ko kuba ukiri umuntu wenyine haba hivanzemo ibindi bintu abo rero nibo nabwiye ngo bazaruhira abo nyine biyongeyemo babimitsemo n'ubundi bwa batikorana bakorana na Satani ngo nguhe urugero rero kandi ubuhamya ndabutangiye njyewe rero mushumba kubera ko nisabiye kuzagaruka icya kabiri simbizi nimba mwabyemera ariko harimo abantu bake bakomye amashyi ariko abahari babyemera bagire gutya nimubihamisha ibiganza nibyo bihamya neza bavuga batuzagaruka ariko ntongeye gutinda cyane gutinda ntabwo mbishaka kuko niyo twaba turi burare hano ibintu mfite byitwa ubuhamya bwanjye ntabwo nabuvuga ngo mburangize tuharaye tugahera ubu tukageza ejo mu gitondo naba ntarasoza ubuhamya noneho igitangaje mwese uko muri hano ntawaba yahagurutse ngo agende na gahunda wasize wapangiye amasaha wabihindu ariko icyo ndi bukore genda baha ubuhamya bungana n'ubushoboka sibyo hanyuma njyewe muri iyo minsi nisabiye bazambye bampa umwanya urambuye sibyo muyobozi kuko mvuze ngo navukiye i Kabarondo ngo muri 80 na kangahe njya mbivuga ngo hanyuma ngo mama ajya mu kabari ngo garukana inda ngo hari hagezweho indirimbo ngo yitwa Gasinyora njya mbivuga Eluya Bibiliya yaravuze ngo inzira z'Imana zirenga Imana ifite inzira nyinshi zanyuramo ibintu ukeneye zanyuramo ibyo dukeneye ibyo iri torero rikeneye ifite inzira nyinshi yanyuzamo abazayikorera wa muvandimwe nahageze naje mukurikiye kuri YouTube ariko nakererewe nabwo ari umuvandimwe undabuye arambwira ati rega umwigisha uriho mpita bamarinke ndakurikirana ako nyine numva ntibyoroshye nyine byancitse ariko buri muntu agira inzira ye njyewe rero ntangiriye aho ntabwo byahura neza
ahubwo aho biri buhurire reka mpere kuri bazaruhira ubusa data umbyara witwa Kanamugire hano nabanyama n'umuntu uzi wacu ahubwo ndi kugera nka kubura we ahantu wicongera umaneka ikiganza banze itarabari cyane cyane singuri inyuma uriya zi wacu nayo mazina mvuga arayazi niyo navuga akagari n'umurenge niwe wenyine nabashije kubonamo nimba hari n'undi uhazi aze kunshira gatsiri iwacu ni hano muri Kayonza mu murenge witwa Kabarondo ariko kera yari komine cyangwa kari akarere nyine bagenda babona ibikwiriye ari ukubikora gutyo kandi babikoze neza noneho niho uwo mugabo atuye ariho buri yuvuze umuntu ukiriho bigusaba kuvuga ibintu biri byo kuko yaza mukabona n'umuvugiye ibitari kandi si yabishyize ku karubanda nimba papa ninjye muhungu mukuru mfite barumuna banjye babiri bose nta udatunze smartphone bajya kuri YouTube bareba ibintu biriho bakurikirana amakuru hanyuma urumva rero ngeze n'ikintu mbesha kumugeraho nyirubwite ntabwo byaba bigoye si byo noneho rero data umbyara witwa Kanamugire yaranyihakanye kandi ntiyanyihakana mu ibanga anyihakanira ku karubanda ndashaka ko twumvira ijambo ryitwa bazaruhira ubusa nimba koko bishoboka cyangwa ari ukwitera murare ko turi mu rusengero nyine twaje turi bumara amasaha tukabyina bikarangira oya satani n'abadayimoni be bazaruhira ubusa sinirwe mvuga umwaka ariko data Kanamugire Yohani mwene se nta makaka gabakanyera mugaba bagahama wa mukara wa bureru nabonze nibo shangazi yambwiye yaranyihakanye anyihakanira mu murenge habaye n'inama y'umurenge hari meya hari gitifu w'umurenge ubwo hari n'uw'akagari hari inyumba kumi hari local defense nizo zari zigezweho utagira ngo ni na kera cyane ubwo ni ku gihe cya local defense aranyihakana nyuma yo kunyihakana turanandikirana ko atari data nanjye ntari iki anyihakana mu bihe bibi yarabanje ubundi yihakana atwihakana mama akiriho ariko mama arwaye ubundi njye mbahaye ubuhamya byagorana we mama yararwaye buri muntu ararwara akagera ku kigero avuga ati sinzabaho wakabyiyumvamo twaramuvuje bishoboka bingana n'ubushobozi twari dufite bwa ntabwo ibyago byacu icyo gihe na mituweli yari itaraza nibura iyo haba mituweli nsigaye mbona bahanyanyaza umuntu bakamujyana bakamuvura ahubwo papa niwe mperutse kuyivurizaho kandi n'uwo wananyihakanye ndabigeraho mbibabwiye haleluya ngiye kuza hano nkabyina nkasimbuka hariho n'abantu bazi kubyina bagakora na siporo ngira ngo murabizi njye sinjya nzikora na buriya mba nahanyanyaje pe buriya nabyinnye mbese ni nka wirurungumba nahamaze nibyo mbyina ariko ibyo nkubwira ubu byumva intego ni no kumva cyane ibyo mvuga kuruta ibyo nkora barandikirana barasinya umwe afata kopi n'undi afata kopi ariko haciye igihe gito cyane mama arapfa hanyuma nanjye nshaka guhanyanyaza wenda yangaga mama twebwe azakunga nabwo biramba icyo bita kugukuza mu bintu bitangaje mama yapfuye yaratubyariye ahantu atavukaga iwabo kuri gakondo kwase apfa tutahazi nabi wabo tuzi ubwo yari njye na mushiki wanjye n'uyu munsi tuvugana none kuri iyi tariki ya mbere y'ukwa kabiri 2024 ntago turahamenya umugabo aratwanga tutazi wabo wa mama ubwo ni wabo wa data hadari ntitufate abo bana babiri
umuhungu n'umukobwa none gashiki kanje kari karavukanye ubumuga yaravutse ava mu nda ya mama afite ukuboko kumwe ahandi nta kintu kiriho na waracyari mama ajya gupfa usibye ko n'ubundi ntako byari bimeze ariko apfuruga rushenye neza nta kintu asize twari dusanzwe turi n'abakene biteye ubwo tekereza yuko uyu wumva ngo arushenye nibaza n'ibyo yasenyaga ibyo ari byo nkabyo nta kintu ntahari hari n'ubundi nawe reba mama yarapfuye yarabanje arwara igihe kirekire nyine hahandi umuntu yumvamo ko atazakira tugerageza ibishoboka biranga mu bintu bitajya binyibagira mu matwi yanjye bihora bigaruka bishobora kuntera gushimira Imana nuko mama yapfuye cyangwa yendeka mpere yenda gupfa iyo abantu bamusuraga umva mbabwire mama yarapfuye yicwa n'indwara hari abantu bamubonye bakiriho mama yapfuye yarameze ihembe mu mutwe aha mu gahanga rimeze nk'iryenda nta wundi muntu ndabona warwaye iyo ndwara ku isi sindabona n'ifoto none iyo ndwara yimara n'igihe none abantu bakajya babwirana bakavuga ngo runaka cyangwa bakamuvuga mu izina ngo yameze ihembe ngo vayo tujye kureba bakaza ari nko kuza gushungera ariko bahagera bareba ukuntu ameze umuturi abantu ubundi n'abana beza nuko bageraho bakabyica bamwe umutima ugakorwaho agafata nk'inote y'ijana akama kuko mama no kumfatisha intoki ntibyakundaga akambwira ngo muzamugurira agafanta bamara kugenda cyangwa ndakagwa nk'igiceri buryo iyo uri umukene ntabwo wasurwa n'abaguhiya bitanu muba muziranye sako ubuziranye n'uwaza akavuga ati nanjye nta n'ay'umunyu mfite ariko ihangane ndagusengera bambe nta kundi kandi ntabwo aba akubeshye ari bujye kuyikopesha avuga ati se barawuma ni mwene abo kenshi uba ufite bamara kugenda nkumva kuyu ururimi ni nko mu nda nkumva aravuze ayo mafaranga baguha ngo ujye uyafata neza n'imfura iyo muzagura isanduku umwuka ukabura heza akarekera aza no gupfa rero apfa ari ku wa gatanu bamushyinguye ari ku wa gatandatu apfa habaye inama y'umurenge abantu bose bagiye ampfiraho ampfira mu biganza nari mu rwaje igihe kirekire nanjye nariherereraga hatumva kugira ngo atabyumva nanjye nkumva nabwira Imana ataho kugira ngo agaragurike gutya azapfe kandi ari we wari waradutunze imyaka yose amaze gupfa kugira ngo wumve ko urwo rugo mvuga ngo asiga rushenye nta rwari ruhari ya mafaranga barunda gutujanajana bampa n'uduceri ntiyavamo isanduku mpamagara abantu baba ugufite uziranye ndababwira nti rero nta n'ay'isanduka dufite abantu nyine baraza bakanakubaza urumva iyo umuntu yapfuye n'abonye hari abantu bahita bagiramo akabaraga bagacangamuka batarajyaga banahagera unarwaye bataraje iyo bapfuye baraza bagatanga n'amategeko ngo mubigenze gutya mbona abantu bamwe banakaze cyane nibaza aho bari baragiye ahubwo iki kintu muzagicunge muzakibona n'ahantu abantu bakava n'abakure cyane bakaza baje kugushyingura urwaye bataraje barisakasaka bakoramo nyine urumva ni abo ba hafi na hafi isanduka yanga kuzura hasigara habura urubaho rumwe rwa rubaho rumwe tumara amasaha arenga atatu twabuze umuntu uduha amafaranga y'uru twabuze abantu wenda biteranya cyangwa uwayaduha ngo tugure urubaho kugeza ubwo pasite wari waje gushyingura mama yitwa Muturutsa Benjamin kuri iki gihe atuye ahitwa Rukomo mperutse kumubona nagiye mu giterane icyo gihe yabaga mu itorero rya DPR ubu ngubu yarambwiye ngo yagiye mu zabukuru ariko urumva ko akiri pasiteri agera ubwo agenda abaza n'abaririmbyi kuko mama yari yapfuye akijijwe yari umukristo ariko kuba umukristo ntibibuze umuntu gupfa ntago byabuza ahubwo icyiza ni ukugira iherezo ryiza kuko ubukijijwe amen abaza n'abantu n'abo mu makorari baje aho ngaho nyine batajyaga baza we ibaze kandi twari hafi y'urusengero ntabwo twari kure kuko kuva ku rusengero rw'ikinzovu n'ubu nzaba ndiyo kuri 18 uko nkeka kuva ku rusengero rw'ikinzovu uzi iwacu mu rugo ntabwo harimo ikirometero ni nka metero 170 kandi ni ku muhanda ari urusengero ruri ku muhanda natwe twari ku muhanda ariko nta n'umuririmbyi wari waraje kumusura
barabyumvaga gusa tubururuba umufundi wakoraga isanduka ajya rubuga vuga ngo noneho re nimureke dushakishe wenda nibintu byibikarito ariko ntitwamuhamba isanduka iranga nyine ubwo ndagira ngo wumve urwo rugo mvuga ngo yarasize arushenyeye vundi rwaruruye rwabuze uruba habuze isanduka nayandi baterateranije hanyuma umuntu umwe w'umugabo aravuga ati ntago ibyo bintu bibaho ayinjiye mu nzu abona intebe twicariraga y'urubaho yakarambaraze niko bazita ariko intebe ishaje cyane twari tuyimaranye imyaka myinshi twarayimukanye mu nzu z'ibyatsi twabanje kuba mu nk'eshatu kandi yabaga inyagirwa ivirwa yarashaje ara mu nzu aravuga ati fata iyi ntebe nkwereke bafata intebe twicariraga bakuramo imisumari na twa tuntu two hasi tw'udutambiko ruhasigara urubaho ararubaza arushyiraho ateramo umusimari ivumbi rigatumuka rwaramunzwe imungu uko bona biratumutse agakubita agake batikubita agake kitamanyo nuko mama twamushyira aragenda hanyuma rero nibwo twasigaye duhanyanyaza ngo wenda papa azemera icyo nashatse rero kubabwira ni ibintu bibiri ni iri jambo rivuga ngo bazaruhira ubusa turimo dushyingura mama mukamushumba Esperance niko yitwaga ndi imfura ye unkurikira ni uwo nguwo ubundi wari uwa gatatu yari yarapfuye nawe yishwe n'inzara nako ka kabiri kankurikira nshobora kubona n'ifoto muri telefoni mukweretse yigeze nawe gupfa yishwe n'inzara inzara arahwera abantu b'abaturanyi sinzi uko bamuzuye bakoresheje ibiryo baravuga bati murashira baramuzura arazuka ariko uko yazutse angana niko yakomeje kungana yagwingiriyeho ntiyongeye kuharenga ndaza kukwereka ifoto mushumba cyangwa n'abandi bantu n'undi ubishaka ntabwo nayibura mukweretse ahagararanye n'umwana wanjye wa gatatu wagira ngo ni we mwana kandi ari nyirasenge umuntu avuze amateka y'imana nawe amateka yawe n'imana uburyo imana yakurinze n'uburyo yagutunze nawe ubwawe wasanga bikomeye jyewe rero ubwo nyine ninjye wabonye mikoro n'abandi bazabaha nimubishaka turimo rero tumushyingura abantu bakabwirana hari ibintu abantu bavuga bagiye ku ruhande hari n'ibintu bavugira aho ngaho numva umuntu abwiye undi ngo sha akubita n'agatoki ngo mukamushumba arapfuye ariko n'aba bana baramukurikira kandi wabonaga aribyo buracya ntitwamukurikira mumbaza uko imana yabigenje burongera buracya ntitwamukurikira icyumweru kirashira ubu hashize imyaka irenga 20 ntituramukurikira kandi nkurikije impamvu yabimuteye uyu munsi nahita mvuga ngo ntituzanamukurikira bizatira kuko bavugaga ko turi bwicwa n'iki n'inza aho kugira ngo amushyire ku ruhande ati turebe icyo tubamarira batamukurikira basi we yaramubwiye ngo sha ngo naba baramukurikira ariko ndashima Imana kuko ibyo abantu bibwira ntago ari byo Imana yibwira uko abantu bareba siko Imana ireba bamwe mu bavuze ngo ngaramukurikira baracyariho baracyatuye aho bari batu baracyambona ntaramukurikira narabaye tewe usibye ko umuntu yabyumva kumva biroroshye kuri njye kuba ari iwe njyewe nyine w'icyo gihe ari nawe njyewe w'uyu munsi ni ibintu ntabona uko mpuza ariko ndashimira Imana Imana twaje imbere Imana twaje gusenga ni Imana ifite uburyo bwinshi yatabaramo umuntu yagirira neza mu muntu kandi utagira ngo bwarakeye biroroha ntabwo byamaze umwaka ngo byorohe byagumye bikomeye kugera ku rwego naje hano i Kigali nabaga hano ku katabaro ku Kimisaga nabanje kuba ku mama witwaga mama Janvier ndahava naharaye ngira ngo ijoro rimwe ari ubwa mbere naje njya kuwitwa mama Rebeka n'ubu arahatuye ku katabaro neza uwo mu mama n'ubu aracyahatuye mperutse kujya ku katabaro hari urusengero ruhari bahubatse nyuma y'uko mpavuye nsanga ari mu materaniro mbivuga yumva aravuga ati ni njyewe wikirirwa uvuga ibintu byinshi barananze ndiha aracyariho nza hano i Kigali rero n'abagaho hakuru nza kuba inzererezi ndaza nta handi mfite njye nta kwa data nta waba wa mama nta bundi buryo ubwo gashiki kanjye nyine kagiye mu bantu birarangira
ndazahano nchuruzi imiti y'imbeba nchuruza seno nchuruzi inzembe nchuruzi ibikwasi nchuruzi mbuma namanukaga hariya hejuru ngenda mvuga ngakavura imvune imitsi migongo imisonga y'amenyo na rubaje impande ninde wiguriye abantu ntibanaguri ariko imana irandinda sinakurikira mama nkuko babivuze ndabyibuka narabana n'utwo tuntu nchuruza nanjye banabaye umukozi w'umunyonzi umuntu unyonga igare w'umunyonzi yavanaga abantu hano kuri station hano ruguru ya restoration abajyana nyabugogo ku igare rya pinabaro abajyana agaruka sinzi ayo babajyaniraga ni nka 30 cyangwa 50 ayo ariyo yose gasita njyewe nabaye umukozi we mukorera yitwa Samuel yari afite na murumuna we witwa Daniel murumuna we yaririmbaga muri korari narada ku katabaro nakoreye Samuel ahubwo mbaza ngo nabo umunyonzi namukoreraga iki yari afite ikiraka cyo gukora capati noneho akazigemura ku mabotike babivuganye noneho re jewe icyo namukoreraga ni ukubyuka saa cyenda z'ijoro nkaza nkamufasha gufunyanga ifarini hanyuma z'ukuntu bagakata bakagakaraga gutya bashyira mu mavuta nge rero yarakaragaga akanasunika njyewe nkotsa nkashyira mu mavuta ngahindura nkarura hanyuma byamara gutya akazifunga icumi akazipanga imipango yarangiza akazima agashyira muri ambaraje y'icyatsi kibisi ambaraje zari zikiriho akaba yaragiye anyereka aho nzajya nzijyana ku mabotike nawe agahita afata igare akajya kugira gute muri urwo rukere mbaza ngo yamembaga ikire yamembaga agafunyango kasiga yansigiraga agafunyango ndi bwikoreremo capati yo kurya nicyo twapfana ndabikora akanzana nkaza nkagera hano ku ntaraga nta muryango wa butike wo ku ntaraga ntaza njyanayo capati hanyuma itegeko hakaba igihe kubwira ngo ujyane aha n'aha bamwe ugasanga bataraza no kubera kuzinduka nkirirwa nkategereza na mbaraje na capati nkazirirwa na zitari izanjye bari bumwishyure njyewe narwaniye ngo mbone agafunyango nkuramo agacapati ko kurya konyine konyine ndanabyibuka umunsi umwe imana imbabarire hari umwana witwa ajya mu bana ubu ni umugabo arubatse ngira ngo mnafite umudamu ariko aba muri Zambia kumwe abantu bagenda bashakisha ubuzima yavukanaga n'uwitwa Janvier dusabe mungu nabo batuye aho kukataba rero kuko jyewe yamaraga kuzikaraga akazifunga akazimbarira akigendera nanjye nkarindira ngo buke butike bakingure nkasigara noneho nanjye notsa ya capati ya umwana umwe araza anturuka inyuma nyine ka gafunyango kasigaye bambikiye nicyo cyari igihembo katavamo hari igihe kabagamo capati ingana n'izindi cyangwa ikarutaho kuko natoraguraga n'utwatakaye n'utwamucitse ku ikarito hasi twose nkatwegeranya nkarundarunda hanyuma nkagashyira hariya nkakotsa nyine wamaze kugenda namara kukarya nkabona no kugenda ngo hamaze no gutya umwana nturuka inyuma rero yaratuye aho hafi dusanzwe tunaziranye afata cya gifunyango afata agati ntareba ahita akaraga kandi bisaba kubanza gushyiraho ku ifarini akaragira ku rubaho rero iyo ugikaragiyeho ntibyakongera kuvamo bihita bifata kubera rero nabonye ko mpombeje n'agahinda narahindukiye ndamufata ndamuniga ibi mbabwira ni ukuri naramunize neza muheza umwuka ndamunigana n'imyenda ndaniga abantu baramunyiza ndanga neza ahera umwuka yikubita hasi arawe baraterura neza kugarura umwuka biranga barahurungiza biranga dupfuye capati uwo niwe tuyobosabire bamwaje kureba nyine mwumva ari ibintu bikaze iyo ni inzira mnavayemo mbe kugeza ubwo bagize ubwoba baravuga ngo yapfuye noneho kandi wumve iyo uri umuntu umeze gutyo uba umeze nk'ikihebe sinanahunga barimo bavuga ngo yapfuye bahamagara ku murenge hasi Kimisagara hazana roko defense zifite n'imbunda barinda bagera munsi yaho byabereye ntaragenda umuntu arandabura ati barakujyanye nibwo nabonye kuhava
barimo bavuga baturamwesha naramaze nje sinti yaranyishe zicapati yanjye njewe ndaryiki ariko bene data bavandimwe nshuti z'umusaraba imana ni nziza imana yagukura ahantu nkaho ikakugira ukomeza uyu munsi ubishatse wayikomera amashyi cyangwa ukayihore baraza bahageze ariko defense zihageze neza bakihagera abarimo bamuhungiza akuka agahita kagaruka bari babwiye ati hari umuntu wishe umuntu nyine muze mu mutware tarahari nta naho yagiye ariko mba nirutse sinanagiye kure namanukiyemo hasi njya mu kove iyo umanutse katabara kubaza ikimisagara mpita manuka mu kove ariko n'ubundi iyo baba bari kumfata n'ubundi n'imana yamuzuye bataramfa hanyuma abantu barabisobanura uko byagenze turiyunga muha ibiceri 200 naye namuhejeje umwuka twiyunze kuri 200 y'ibiceri twajyaga tubivuga nyuma kuko n'ubundi twarakomeje turabona ariko urumva kugera ku rwego kugira umubabaro ungana gutyo n'umujinya ntabwo nanjye yarije reba ibyo bintu byose byari byarambayeho ariko ndashima imana igera igihe ikamara umuntu umubabaro ubu nta muntu wandakaza ngo nanamubwire nabi nshaka iki se ariko nari mwishe hanyuma rero ubuzima burakomeza buba nabi bukeye nibwo nabonye murumuna w'uwo nguwo nkoresha akazi w'umunyonzi anjyana ku mugabo n'ubu ngubu abaho ariko nawe aba mu Bugande kuko abantu bose uku kuririmba kwatumye ngenda menya aho bari nagiyeyo abayo yitwaga Papa Josiane aturanye n'uwitwa Papa Kwizera batuye neza neza hafi y'aho ngaho kwa Mama Rebeka hirya gato yo ku mubyeyi witwa Mama Damuru n'ubu ngubu abo murambavuga turanavuga banjyana nawe baramubwira batuye umwana ajyumuha Davi y'indodo inshinge n'utundi tuntu twe turamuzi ntazakwiba tumwigishe gukata nuko nacuruje imiti y'imbere ubu ngubu ntago njya mva mu rugo n'amaguru ngo ngere Nyabugogo narabyibagiwe ko bishoboka ariko navaga Kimisagara nkambuka ku Ntaraga nkaca hano muri Nyamirambo nkafata igikondo hariya za Karugira nkamanuka hasi za mu gihubira hasi nkazamuka kuri Majerwa no ku Karambo nkaza Kicukiro nkakomeza nkajya Kabeza uwo ni umunsi umwe nkazagera Kimironko nkambuka nkamanuka Nyagatovu nkamanuka hasi nkahinguka kuri Etegisirwa mpaka hano ku isoko ryo ku Kinamba aho ryabaga hafi y'urwibutso nkigenda ngenda mpamagara n'induguzi bagura ngahe urushinge ari 10 cyangwa 20 kuzagwiza yavamo ipura y'ibiryo ari umunsi wose none fitano ku Kinamba n'ubu njya ntaca hari ikiraro kino kiraro cyambuka kijya mu mujyi kijya kuri Yamaha munsi harya ku mugunguzi haba gutuzu baradushenye basukura umujyi gutya neza kuri ra ruhuru habaga ama karestora habagamo ibiryo bateka ariko bakateka ibishyimbo byamunzwe ku buryo bakugaburiraga ibiryo bya 50 cyangwa 100 nawe urumva nyine abaryagayo nibangewe bakakugaburira ukajya urya ibiryo ureba imungu zimeze nk'amasazi zifite n'amababa ukabirya zino mungu zo mu bishyimbo byamu ziguruka zifite amababa bakabitekana zirimo n'imbere mu gishyimbo kigaturumbukamo cyabyimbye bikimeze nk'isaza wazitoraguramo na ryari byose ukarya asaba guzi ngo ni mungu ntago bikwica hanyuma ubwo ngahita nkaba ndariye ubundi nkafatiye Nyabugogo nimba rutundi nacuruje nkaca mu tubutike hariya mu mashyirahamwe ziranzu zihari sizo zahabaga habaga ubundi buzu bw'ubutafari bwa munyu bubamo inyuma n'imbere nka kuriya bacanira ibintu by'ibigunguru by'amamesa n'iki genzi ko hatabura umuntu wabibonye hari abantu babizi cyangwa mwese muri bashasha mu mujyi umuntu w'umuntu z'amashyirahamwe ya mbere atarariya ziranyubako nshasha ziraninshasha hari za mbere hari ubundi buzu bwahabaga bacanira ibigunguru by'amamesa baba ntago habura umuntu uhazi namwe mwese mwaba muri abashyitsi mu mujyi wa Kigali naba mbarusha umujyi ubwo mwitware gake urumva igihe naze njyewe ndi ku ijambo rivuga ngo bazaruhira iki nkarangura nkongeramo nyine nimba ari udusentoni nongera utwo mfite ipaki y'inshinge yaranguraga amafaranga 180 ikaba irimo inshinge 24 buri ipaki y'inshinge ibirimo 12 icyarimwe hari abantu batabizi ni njye ubizi none urumva inshinge 24 waziranguye 180 ariko banza atari byo
Ugijana na mirongi nani yari senun. Na habichuli tse na bjobi maziminsi. Tuara tandu kanyimani shimwe. Ewe, ndi kubichuli chiranya. Senun ini yagura gijana mirongi nani. Ahobu gurushi inje. Ipachi yosa yagura ga mirongi tano. Irimo makumyabiri. No, no, ni warugurisha gichumi. Wakura ga mama ganabiri na mirongo. Urumva se wari kumi chumi ngaryanga igice nuko nguko none rero nkagira nkonje nkahanyura wenda ndi burangura kwa gasenone n'abaso n'uduti twimbeba nka dutanu nkonje iyo mfite kujyanga ejo nzongere mbyuke ngende umunsi umwe ndacya kubirambura cyane umunsi umwe ari ku cyumweru none iyo byabaga ari ku cyumweru hano kwibagiro ry'inyama hano hano neza muri marato hano bashyize agasoko nubundi hari naho bacururiza inyama sibyo neza hari abana karaka zebra kabanyamaguru kakakambuka kwa mutangana hari yo byabaga ari ku cyumweru niwe munsi umwe ro code defense zitakoraga ngo zifata abantu yari weekend yo kuruhuka abakarasi bose bazaga kwidegembya ntawe batinye naho ubundi wabaga usimbuka na ro code defense ndahaza rero habaga hajemo abantu baje guhaha n'abasirimu kuko batakoze bagize weekend hakaba abantu babasirimo baza kwigurira inyama ibirungo no kwigurira utuntu babakire ubwo umuntu wese wahazaga kuhaha yabaga ari umukire niko namufataga ubundi njye wemenye gutandukanya abantu binatinze iyo nabonaga waradefirije nabaga nzi kuri umukire nta kindi nareberagaho ufite umusatsi udefirije niyo waba washyizemo ibyamake nabaga numva niyo utansuhuza nta kibazo wonyine uri umuntu wo hejuru mwigende ibintu byinshi mbimenyeje ubundi upfa kuba udefirije gusa wancika nabaga nzi ngo ibintu byose byarakemutse ariko aho umaze kugenda nsobanuka nasanze ntaho bihuriye we umuntu yadefiriza bikaze nabonye n'abadefirije babasohoye mu nzu kandi umusatsi udefirije nimumvire mu nzu umwara yanyimye ubwo iyo bari cyane kuvuga ati n'umukire baramusohora mu nzu ayafite ntabwo nari nzi kubitandukanya mwaza mu isoko umuntu wese mbonye ko asa neza nyine nkamugendaho ntiwanguriye ntimfite imidimbe nkabimwereka nkanamwigisha n'amasomo mpaka nguriye nibwo twabonaga baduhenda batazi ibiciro bakabigira umuti w'imbeba aguha ijana hari n'ubugeze kumpa 200 ni ukuri numva numva ari igitangaza kandi ubundi nkugurisha 30 urumva wabaganye urimo ukuba kenshi kandi wumva ari ibyo waranyuzwe sasa rero ndirema rimwe mbona amafaranga ngarutse bwa kabiri mahurira na satani igenda n'amaguru mu muntu kandi ndaza kumwe ubugenda ukataka atamfite cyambaraje cy'icyatsi kibisi kirimo senoni none ni narateye imbere ndangura n'umukasi iduzeni yose niwe nkajya gukora nkagenda nkugira gutya ati nta muntu ukeneye umukasi ubwo mfite n'igipapiye korano n'utuvuma nyine ushakisha ubuzima urumva naho byari byaraturutse umudamu w'umukongoma araza mwene hano ku nkengero z'umuhanda bahashyiraga inkweto n'ubu muzabibona bajya bazishyira ku mihanda noneho bacuruza inkweto z'abadamu araza abona inkweto arayikunda ari kumwe n'abandi bagenzi be arayiterura arayireba ubwo wenda simbizi nimba arayiteruye ndagereranyije akuramo ize arayigera ayirebye abona ni nziza akuramo n'indi azishyiramo zombi anagendagendamo nyine wenda nuko mbyumva hanyuma rero nawe nk'uko uzi Nyabugogo n'uyu munsi abatipe b'ibijuru baba bajyanye zimwe yari yambaye ntihabuze undi wayisaze nawe acomekamo wenda yiyambariye n'ibirenge abarakase na bati murakoze hanyuma rero wa wundi baraciririkana biranatinda ngo kuremo rero izo yari afite arazima atangira avuga ngo ngozangu ngo viato mudamu arisaze kandi zari inkweto nziza ariko jye sinazibonye buriya byose nababwiye nagereranyije nanjye mba niho nari ngeze mvuga ati nta muntu ugura umuti w'imbeba nta muntu uko nkatakata mbanje no kurunguruka ibyabaye numva yisaza avuga ibiswahili ngiye kubona ngo viyata umwe mu badamu bari bari kumwe baramfasha ngo zane inkweto utwaye ngo zane iyo mbaraje barebamo basangane ya miti imbeba ngo zizane ngo niwe wari uraha kandi nibwo nari mpagiye buriya rero mu mateka ikintu nabonye bantu b'imana umushonji n'umujura bareba kimwe yarebye ukuntu umeze abona ndi umujura kandi ntabwo nibaga abarankomeje ati zizane baba baramfashe ni ntago ari jyewe ati none zirihe
Nyine babarebye usa nuwazitwara. Nago nawari wambonye nzifata. Bo bapfuye gufata. None ukuntu baciye urubanza abantu barazengurutse arisaza andese ari ukuntu buri abakongomani basakuza. Yarasakuje isoko ryose riraza yarafite ijwi rinini ari umumama ngo akavuga cyane ijwi rinini cyane rinini nk'abagabo. Noneho abantu barahurura benshi. Bamaze guhurura baranyicaza. Ndavuga ati jye ntago ari njye uzitwaye ati jye nicuruza ibi ngibi. Havamo umuntu ni ukuri nawe mubi. Abwira abantu ngo reka mbabwire ngo uyu muntu mumukomeze. Bati se kubera iki? Aravuga ati ibi bintu ni matwereka by'imiti y'imbeba na seno. Koko wabicuruza ukaba mu mujyi wa Kigali. Ati ni ibintu yitwaza byo kujijisha. Uyu ni umujura nimurekuruyo nta nkweto mubona. Rero iyo abantu baguteraniyeho bose bemeza ibintu ubura icyo uvuga. No kuvuga biranga. Natangira kuvuga ati ceceka ati mwarabimaze. Ejo bundi ni mwantwariye intebo y'inyanya. Jese natwaraga inyanya. Abantu bose n'abibwe ku kindi cyumweru baraza. Nicaye aho mparambije neza babinyatse kandi ubwo babinyatse batangira no kunkubita undi yaza akavuga ati nimumukubite arababwira uwazijyanye ni mugenzi we nimba atazifite tubwo bazihererekanyije ati mwe mumukubite nta inkoni ati igiti nikimara kumwumvisha aramubabwira baratangira uzi gukubitirwa mu isoko rwagati umuntu azagenda atanazi ibyabaye yasanga bakubita nawe agashaka ahantu ari bunyuze nk'umugeri gutya agapima kamwe gati ntagarazi byaratuzengereje nawe akigendera we ntago abazi n'icyo uzira barankubita yambaraje bayinshagaguriraho ibintu byose barabishwanyaguza nziri busa nazi iyo biva n'iyo bijya niyo mpamvu nabyise ngo nahuye na satani agenda n'amaguru mu muntu papa abonye byananiranye navuye amaraso mu mazuru ahantu hose nakobaguritse narize ndaruha gira umuntu mwegeranye ngo kubabara siko gupfa umuhaza umuntu w'umugabo rero we naramugaye cyane nuko ntamuzi ngo nzamugayire nk'ahantu mu ruhame araza yari umugabo wambaye neza w'umusirimu wirabura muremure ubona ari nk'umuyobozi rwose ugereranyije ariko umuntu cyangwa umucuruzi mbese umuntu waparitse nk'ikimodoka hariya umeze neza mubonye ndavuga ati uyu muntu agiye kubanye kubiswe umuyobozi w'isoko ataraza naho ahubwo biratangiye umugabo araza numva arimo aravuga ngo mwigireyo ngo n'ibiki byabaye ngo n'ibiki byabaye ngo mwigireyo shango mwigireyo none abangezeho ngo niko shango bimeze bite ni rwose ntibarimo kumbeshyira ngo n'iby'inkweto ni kandi ndarengana ni rwose nkumva navuga ngo afande kandi ntiyambaye imyenda y'abasivili kuko nabonye yigize abantu ni rwose nimumfashije nimwabambwirira bakumva ati ubwo abandi bagahita basakuza ati ni mwene wabo ati ati nimbataza arangije arababwira ngo buratsinze mbereke ngo niko ngo mwigireyo ngo ngewe ngo ngiye kukubaza ibintu bitatu ngo kandi unsubize ngo ugire vuba ni ntabwo ari wowe watwaye inkweto ni wowe rwose ntabwo ari jyewe kabiri ntabwo uzi uwazitwaye ni rwose ntawe nzi njya nahageze byabaye gatatu wowe nturi umujura hariho kuba atari ibyo bazitwaye hariho kuba hariho nzu wazitwaye no kuba ndi umujura ni ntabwo ndi umujura atukora iki baratuza nyine iza mbere ziba zihora none ndamubwira ni njyewe ntindacuruza ati ucuruza iki ubwo cya gishashi bagitanyaguje ariko nyine imitimbe bimwe inyanyagiye aho n'ubuntu mba mbonye nk'ibiri ndayifashe ni rwose n'imari yanjye nacuruzaga ndimo mwereka mbyengeranya ati ahubwo bagukereje umugabo aragenda hari utuzu nahoze mbabwira dutonze umurongo bacanagaho ibigunguru n'amamesa mu masaha cyenda saa kumi byabaga babiteruyeho imiriro cyaka cyangwa imyotsi icumba barindiriye ko amamesa ahora bayashyira mu bijerekani no mu bindi bintu aragenda abantu bose bamureba aragenda hamwe bacaniriye ahirika ishyiga gutya azana ishyiga bashyigikije irindi arariterura ritoya riterurika ry'ibuye araza amagara hejuru arifite nicaye arambwira ngo nshaka kumbwira umuntu watwaye izi nkweto kukuramuzi cyangwa se ujye kutumwereka ibintu nutamunyereka ndakwihane
ikindi kintu nari mfite cyo kongera afata ryabo ari nkubita mu gahanga nimba abantu bareba neza hano mfite inkobo nta muntu ubuga kuyireba ko none imana umusatsi yawijyaniye tutabivuganye ubu nta nkovu mureba nasugira ngo yarizanye yankubisibuye usibye ko utamenye ukuntu imana ibigenza amaraso anca mu mazuru no mu kanwa ntitangwa ngarane noneho baba abantu basakuzaga babonye ibintu bihindutse buri muntu agahita akata yigendera ati barwanye ngemane bose bansiga aho ngaho na wa wundi arigendera icyakurikiye ni uko bamwe baje barankurura abantu muri ruhurura hasi mo hasi mu mugende njya mpagera nkahareba neza nkapimanya ati naha nari ndya abantu barongera babigira nk'ibisanzwe nk'ibitabaye bisubirira ku maseta yabo barakora nanjye kuvubwa sinongera kugarura ubwenge barigendera abantu bakajya baza bakanjugunyaho ingata amashashi bakabwirana ati ni ikijura bakubitemo hano urumva cyari igihe abashinzwe umutekano batakoze nihagira n'ubibwira undi barandeka nakangutse saa kumi n'ebyiri z'umugoroba kuva saa cyenda ntaragarura ubwenge nkanguka isoko ryaremuye saa kumi n'ebyiri n'ebyiri n'igice abantu bashizemo nshatse kuva muri ruhurura ngo neguke biraho kubera igihe bari bahereye bankubita none umutwe wabyimbye ibisebe byumye amaraso yumiyeho n'ayangiye aha ayagiye mu matwi yumiyemo ngakubita gutya bikavunguka nshatse guhaguruka ngo ngende biraho ngenda nkambaka nturuka hariya ku ibagiro ngenda nkambakamba mu nzira ntashye katabara ariko ntabwo nabarambiye nkakambakamba naruha nkicara abantu bakanyuraho bagenda n'amaguru baniruka nzi ko nanjye nari muzima bankubise imitsi yanegekaye inkoni zahoze udashobora guhagarara ngo bikunde bidakunde ndabyibuka ndazamuka nzamukira mu nzira ya ruguru y'ibagiro ndagenda nambuka n'umuhanda nkakakamba nk'ibi nk'abafite ubumuga bose nzamukira neza ruguru ya restoration nyuma yaho naje no kuhatura kera nyuma vuba cyane ariko ibyo ni ibya kera ndibuka numva ngize inyota ndagenda nkomanga ahantu nkambakamba nicaye umukozi araza arakingura nakomanga abonye nicaye agira ngo ni igikoko avuze induru asubirayo akubitaho icyuya ngo yaba ariruka mba ndahunze nabuze tuba igikurikiye ni ukuzana imihini biti ni igiki giteye ndinda ngeri yonge subira mu nzu nabagamo kwa mama Rebeka imana imuha umugisha yarampaye akazu yabanje kukampambana n'uwo witwaga Daniyeli ariko uwo witwa Daniyeli turaranamo nka rimwe ahita we yigira kwa mukuru we nsigaramo nkajya ndambura naramburaga icyo gihe ibikarito hanyuma mama Rebeka akampa irido yo mu muryango y'ubururu nk'aka gafuniko ninjoro nka yiyorose arambwira ati ariko naguhaye inzu ariko inzu nayo yari tuwarete noneho barayikoresheje iruzura yuzuye bayigira dushe bafata umwenda urumva tuwarete zo hanze ngo bazita dumburi bashyiramo ikintu yaruzuye bashyiramo ibibuye barahatira bayigira dushe bacukura indi hirya noneho rero ubwo yari yampaye dushe ariko yari naki yari tuwarete iruzura bayigira dushe noneho rero turamburamo ibikarito uwo yaharaye rimwe nsigaramo byinshi tukaryamaho akaduhirido noneho rero arambwira ngo nzajya muha bibiri ku kwezi arambwira ati si iby'inzu kuko iyi ntabwo ari inzu naragutije ujye ubamo ahubwo wowe ni ukugira ngo njye mbona isabune yo gufuriye irido kuko uko uyiryamyemo iza yanduye ubwo rero narayimuhaga mu gitondo ngafata imiti yanjye y'imbeba n'utundi tuntu nkajya gucuruza nawe akayimesa ikuma akayimanika mu muryango ariko ninjoro nkaza kuyifata noneho akarara nta rido irimo mu muryango nyiyoroshe ibaza uwo mubyeyi aracyariho atuye hano ku kataba uwo munsi rero bangize gutyo naje natinze kubera gukambakamba nsanga yaryamye yagize ngo sindi buze n'irido yayirekeramo mpagera rero nanjye ntameze neza bwije njya kwiryamiramo ntiriwe mubavugisha noneho abyuka mu gitondo aje ku rwiherero asanga aza kunyeganyeza ngo yumve ko narayemo hariho uru asunitse abona amaraso kuko narahageze cya gisebe nari mfite hano ndyamye niba ari igikarito cyakozemo ndakomereka sinanabimenye amaraso arongera arava aratemba kuko hari hagaze
umugore rero arungurutse abonye amaraso arasunika cyane ara abona nyine bya bisebe asubira inyuma yirukanka avuga ngo bamwishe uko je sinigeze numva asunika nakangutse mbona abantu bandi hejuru baje kureba ngo yagize ngo bankubitiyemo cyangwa banyiciyemo mu bintu biba bifite amakuru biteye ubwoba nuko mu bantu baje bakazenguruka baranyeganyeje bubona ndi muzima sinapfuye barankangura batangira kumbaza mbabwira ko njyewe bankubitiye nyabugogo bo bari bagize ngo nuwansanzemo wampemukiriyemo muri ako katuwarete hanyuma rero ariko kubera inzara kuvejo n'inkoni no kuva amaraso menshi mba nahumye ntareba umuntu namureba nkamuramo nk'abantu batatu nabo banyeganyega bagira gutya nta muntu ndeba ngo menye ibyo yambaye nkajya mbabwira ati ko ntago mbareba nubwo mumvugisha hazamo umusore witwaga Nzirorera yakoreraga mu isoko rya hano mu mujyi bacuruzamo ibintu bino bintu by'abageni ibicuma ibintu by'imitako sinzi uko iramari ntago nzi ukuntu byitwaga ibisabo uyu bintu biba birimo n'imbehe n'ibintu byose bivangavanga n'ibishushanyo by'ibikoko n'ibintu byose ibyo nibi ntago nzi uko iby'abayita gusa n'ibyo yacuruzaga noneho abantu barateranya barabavuga ngo duteranye tumuhe amafaranga ajye kwa muganga kwivuza ndababwira ntariko keretse mbonye nk'umuntu wenda habonetse abantu bantwara kuko simbasha kugenda kandi naje nkambakamba mbereka no ku mavi n'abaye ibisebe kuzamuka hose ikintu cyakurikiye uwo musore bavuze kwitanga buri muntu wari uraho wese agahita akata timurayafite tinimutange bose baragenda hasigara uwo mugabo umugabo aramubwira ati nanjye nta mafaranga mfite akora mu kabaga yari yambaye imbere gutya yari akiri umusore akuramo gutya akamashini akuramo inote y'igihumbi arayimpa arambwira ati rero wabona impamvu utareba ari uko wavuye amaraso menshi nibakugurire nk'amata ushakiye bashake akantu bakuguriramo ubwo ibyo kwa muganga nyine nta kundi byagenda abantu ntibabyumva neza abarigendeye nk'igihumbi ni ukuri bampaye igikombe cy'amata kimwe namize intama eshatu mpita ndeba neza mpita mbona abantu uko ari batatu bane nabonaga ibintu byizunguza intama izo nahise ndeba mpita mvuga ati amata azankiza ko ntarebaga nkaba ndebye ndayanywa nyamaramo sinigeze njya kwa muganga cyokoze uwo mumama yashyuhije amazi barankanda nyuma y'iminsi ibiri nari nakize ngenda ndongera njya kwa wa mugabo wampaye deviye witwaga papa Josiane namubabwiye njya kumutekereza uko byagenze n'uko imari byagenze ngo nyereke ideni nari murimo hanyuma nibikunda mpe indi mari nongere njye kuzunguza hanyuma nzamwishyura ambera imfura ampa ibindi arongera ampa agakarito ka senoni ampa agapaki k'indodo z'umweru iz'umukara n'izivanze amabara yose buriya umutayeri wadoze nibura kuva muri bibiri kugeza bibiri gatatu uwo muri Kigali ni bake ntagezeho ahubwo ntabwo banyibuka abantu bose ari umutayeri narahageraga nkamwereka kandi baraguraga hakaba n'igihe ahita akubwira tuzanzanire n'amatireti atajya nshirana ubwo nkajya kubaza amatireti uko arangura nkagura nk'agapaki nazo nkazigendana nuko nguko byari bimeze ngana no ku musozo w'ubu buhamya rero izo nkoni sinarindiriye kuzikira ahubwo nkirwaye nakoze ibyo mu kinyarwanda bita kwiyandayanda icyo kinyarwanda murakibuka hari umuntu wabwira ngo kwiyandayanda ntamenye ibyayo wapi ndiyandayanda mfata utwo tuntu yampaye ndongera nsubira he ku isoko ku muhanda gushakisha noneho kuvuga umwuka utavayo neza nta mbaraga nasanze abantu bari bagabo batatu ahantu mu Kimicanga kera itaravaho wabonye ko Kimicanga itagihaba hakiri ajya amazu yaho n'amabotike abantu bahatuye habaga abantu baguraga imitimbeba benshi cyane hari isoko ry'imitimbeba ahantu henshi hari utuzu tw'utujagari wabonaga abakiriya bajya kuri bya bipangu binini hubwo ukatera intambwe cyane wirukanka n'igihe n'umusekirite yakuvudukana agati shamu wamujyaye ku bipangu bya ba bose ukirukanka ariko mwene aho mu makaritsiye yatwegerane niho wabonaga abakiriya bagura imitimbe ndahanyura nararwaye nagendaga nkorora
nkakorora maraso nkayaci yazankoni bari barankubitiye nyabugo noneho mbageraho barampamagara ngo vayo hano ngibyo bintu ufite ngo ni ibiki ndabereka noneho baritegereza ngo ngaho ngo mbwire agafata umuti w'imbeba ngo ibiba birya gute ngo ko nshonje ngo nshaka kurya nihoya ni ntago babirya ntibyakwica ngo noneho ucuruza uburozi ngo ngo zana hano sha byo kugushinyagurira gusa urumva ndagenda ndwaye za nkoni n'uwo duhuye nari nzi ngo agiye nko kungurira urumva agahita ahubwo nawe ari nko ku nsonga ngo wo ngo uracuruza uburozi ku manywa y'ihanga ngo doredo ngo handitseho yari yaranize ngo handitseho ngo poisson ngo vraiment ngo ni uburozi asanzwe abizi gusa kugira ngo nyine nteshe umutwe nkaho wamurega ntacyo yakugize ubwo kamara nk'iminota itanu y'ubuntu akongera akavuga ngo jyana ibyo birozi byawe ngo urenda kuzaturoga yantesheje umutwe agakoramo akareba ngo ibi babyita gute ngo hanyuma ngo ibi bigura ngahe byo kugukereza ariko nagira ngo mbabwire ngo kubabara siko gupfa ibi bintu byose ngiye kubikusanyiriza mu kubyihorera ndabiretse ahubwo nsimbuke ejo bundi mu 2026 ubwo ndenze ibintu byo mbese byo nkusanyirije mu kubyihorera nsanze ari wo mwanzuro ejo bundi rero mu 2026 ku itariki 15 z'ukwezi kwa 9 njya muri studio ndirimba indirimbo ubu abantu baririmba uyu munsi ibintu byabo byaroroshye cyane nanjye kuko nkiririmba ndabimenya ko byoroshye kera ukuntu twaririmbaga muri iyo myaka cyangwa aho naririmbiye wajyaga muri studio umunsi umwe baguhaga umunsi ukavamo ukoze alubumu yose none winjiraga ku isaha studio yari hano mu gakinjiro hano kuri ADPR yitwaga isoko y'ubugingo winjiraga muri studio ugasohokamo umunsi umwe uririmbye amajwi yose bacuranze ibintu byose urangije alubumu uyu munsi ubibwiye umuririmbyi w'uyu munsi ugenda agakora akazi ki bakamuha sampa akajya kujya kurepeteraho twebwe wagendaga warabirepese byose ukanabiririmba byose kandi umunsi umwe burya mugira ngo ntituri abaririmbyi ubu uyu munsi muntu umunsi umwe ibyo bintu nabikoze alubumu imwe ebyiri eshatu enye eshanu mfite alubumu eshanu nakoze nzikora gutyo nimba uririmba tenor akaba ahagaze kuri mikoro uririmba ruto hano siprano hano nimba ukeneyemo na base mikoro ye nawe nyir'ubwite iyawe abacuranze hari cyangwa se ukaba wazanye umuziki ku byo bitaga disike ikaba ari imwe mu miririmbire yari igoye bagucurangiraga umuziki ukajya uwugenderaho wakibeshamo na kamwe bikaba birapfuye byose niyo wibeshaga kuri rafure ya nyuma ubwo barabisibaga mugatangira hanyuma rero sinje kuvuga amateka y'umuziki ntabwo ari byo byanzanye ariko kuko ariko ari byo bintu abantu banziho nako mukajyane ugende wibaza ukuntu umuntu aririmba indirimbo 12 umunsi umwe buri ndirimbo ibitero bitatu na rofuru usubiramo kabiri ukazazirangiza kandi umunsi umwe hari abantu wajyanayo bikabacanga hari abantu ubigaruye batabishobora kandi ubwo n'uwo muziki wabaga warawucuranze gutyo bagakora ingoma uririmba indirimbo yose bagashyiramo tapu uririmba bagashyiramo soro uririmba bagashyiramo baze mwagera nko kuri baze ukabyica ubwo bakabisiba mugatangira njya numva abantu bivugisha nkavuga ati ntabwo muzi imiruho yabayo haleluya hanyuma ndirimbye nicyo nagambiriye kuvuga ndirimba iyi ndirimbo ivuga ngo bose nyiririmbana iyo rubumi ibaho nivuga ngo imana ikiza urubwa zimeze nk'impanga zavukiye umunsi umwe icyarimwe studio imwe byose n'umuririmbyi hanyuma nizo ndirimbo zamenyekanyeho zirasohoka
Album. Nanjumbashije zindi zibaho usibyizo. Nakibuka nk'ebyiri keretse mbanje gutekereza. Hanyuma ariko nzigiriraho umugisha. Abantu barazikunda. Zigeze hanze mu baturage cyangwa mu bantu. Zihinduka ikindi kintu nanjye nari niteze. Bazikunze batangira kuzigura. Bajya ncuruza amakasete. Je ndi mu bantu bafungiwe imari yanjye bavuga ati sibyo. Mfite n'ibimenyetso mbereka n'amafoto ati wa. Abantu barafashe nyabugogo banjijije iki ko nambaye bodaboda za bya bikweto by'umuhondo n'imfite by'umuhondo. Bya nari naraziguze ari orange zisa nka fanta ya orange. Kubera kuzoza cyane zihinduka umuhondo neza umeze nk'uwa MTN. Ibintu muvuga. Kandi ibyo mbabwira ndi imbere y'Imana. Izo nkweto ndacyazibitse iwanjye ndazifite. Ntanu wazikoraho. Baramfata nzambaye. Nagiye nyabuka ko mfite n'agakarito ka tedeka kari mu dukasete. Ngenda nkagera ku bantu bacuruza gasete nkabanza no kwitonda nkamwinginga nkamwereka ntinkiriramo ntiucurange twumve. Natinye no kumubwira ko ari njye waziririmbye. Ari niwo nazishyizemo arantuka witwa Shua n'ubu aracyakora mu muziki. Ari nyuma twarahuye tuba n'inshuti arambwira ati icyakoze ati Imana ikura kure nimba ari wowe wansanze muri gare nyabugo. Arandeba nambaye ibifotoboda muhereza kasete areba ifoto akabona nyine atari njye. Imana itaragutwikurura nta wakubona do ndakubwiza ukuri. Akajya abona atari njye kandi hariho ifoto yanjye. Ashyiramo bigicura ngo du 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 bitaravuga ngo icyifuzo ahita kandi. Atabizimye. Bakera kasete yawe. Ngo nagize ngo ni zimwe z'umurengwe. Umurengwe rero ntabwo muzi indirimbo yigeze kwaduka yavuga ngo umurengwe wishe abantu. Nawe wari umumereye nabi. Mvugisha yese ambwira ngo uvuze kuzana ngo zimwe z'umurengwe ahita avanamo arananyirukana. Hanyuma ndarwana ndarwana sinzi ukuntu nasanze uwitwa uwo muntu n'ubu yageze zaba n'umuririmbyi witwaga Nkuru Nziza ari n'umusilamu nzimushiriye nawe mutereta kwa kundi niyoroheje ndamuha washyiramo ararekera vuba. Nagira ngo nkubwire abantu ntibazakubera kimwe. Nutegereza ko runaka kubera nka runaka ntibizakunda. Hari abantu bazakubera beza n'abazakubera ukundi kuntu. Wambera umuntu mwiza arayicuranga ivaho ngira Imana ahita hajya aho ngo Imana ikize urubwa zirakurikirana. None hari umuntu ari muri etaje hejuru muri ranzi banyarugogo azumva zikurikiranye ahita amanuka ahageze asanga yikuyemo arimo ashaka kuyihindura ngo ahindure urundi ruhande yumve ziriho. Tuvugane ngo nzimusigire nihagire uzayikunda azayugure ngaruke kureba. Ubwo nambaye za bodaboda n'indi myenda niriwe nkubwira bigendanye nayo bimeze kimwe. Ndagenda mu gihe ayikuyemo umuntu w'umugabo aramanutse ahita numva aramubwiye ngo Nkuru Nzingo bite se ngo ni sawa ngo mwana ngo hari indirimbo ucuranze ngo uri ngo hoze ucuranga ngo ni iyihe. Ndatiryarize atari indirimbo numvishe ati ikintu ndimo ati nibukamo ni ijambo numvishe mo ngo Mordekayi ati eh ati niyi mfite mu ntoki atongera uyisubiza asubizamo nibyo nashakaga asubijemo arongera arayicuranga iya mbere irarangira n'iya kabiri irarangira ahita afata igifuniko aritegereza abona amazina wiringa Imana Theogene arasoma n'umuntu yari umuntu watubwira bamenyereye ba Safari Zake ba Hakizimana Evariste ba Wirurungumba ba Kamiliyoni nanjye mba ndashe arareba arayumva ngo nangahe undahita mubwira turabona ko ari originale kandi koko habagaho ubwo pirate n'ubwa originale bw'ubwo bukasete bwa tedeka aramubwira ati ino originale guri igihumbi ku mutima nge numvaga na 500 ndi buyafate ntago nakubeshye kuko kuyikopiya byose hamwe yahagararaga nka 400 nari ntaragurishaho nimwe kuva igihe nari nararirimbiye none namubwira ati ni igihumbi ati oya nawe ati kandi zindi zigura 500 ati nyine ati none se ati ngo yireke turayikura heze ko nanahandi barabikana avuga ngo nacyo ngo yime ngo numvisha ari nziza numva ni nko kumena utuzi ku mutima wanjye dukonje tukamanuka. Ayo mashaba yaraye Imana wayakoma cyane ntacyo biyitwaye ni nayo muhamya wenyine rukumbi mfite uziko nibyo bintu mvuga ari ukuri ijana ku ijana ni Imana abarayiguze. No, kumwe bayicurangaga habari n'abandi bantu bari bihagarariye nko hirya bumva waho ndayijyanye mbona n'undaje gakeya ngo we ngira gasete wacurangaga ngo niyo witwa nde
nje nka sano wigira inyuma nifite ubwo nawe barayiguze baba babaye babiri none ahita ambwira ati zikasete reka yanga yangurishije nyaguhe hanyuma wowe nkorera hano umpe nimero ya telefone nizishire nzagera gute nageraga telefone bana nimero navuga ati nta telefone ngira urumva ariko mba kuri gasete nashyizeho nimero y'umuntu wakoreraga hafi yaho nakoreraga harazini ntariko kuri kasete hariho nimero wayibonye ni niyo witwa Bosco ntirenganya nizishira uzamuhamagare azambwira mba ndaho hafi ngo mba ngiye muri gare mfashe imodoka atashye nshima Imana mu mutima no ku munwa bigaragara no ku maso kuri ibyo bibiri nazamuka ngeze ziniya nsanga bamaze kumuhamagara za zindi zirangiye nagezeyo zirangiye mageze arambwira ntabwo ibi byo kuvuga ngo tewo bije ejo banyitaga wiringiye Imana niryo bahinaga bakavuga ngo wiringi bikaba binarangiye abara noneho njyayo ngiye kumubwira ngo nihagira umuntu uzaguhamagara nzi ko bizaba nk'ejo cyangwa ejo bundi cyangwa nyuma y'icyumweru nihagira umuntu uzaguhamagara ni umuntu ubanyabugo gucuruza amakasete ntuzambwire mushyira yana ahita ambwira ati yampamagaye nakubuze atamereye nabi ngo zashize mpita nkata noneho njyana tubiri narahageze nsanga hari abantu bo yabwiye ati nimurindire bagiye kuzizana hanyuma uzizana yabibabwiraga ajye ntaragerayo hanyuma uriya nawe yaramubwiye ngo zashize aramubwira ati ntarangeraho nangeraho ndamubwira kuzanira izindi we yacuruzaga iduka ari umuntu wishoboye Imana imuha umugisha ahantu ari hose n'amafaranga nari narajyanye muri studio ni we wangurijeho 140 kuko icyo gihe natanze 100 ubwo ya album yose wayikoreraga 100 icyarimwe ariko wizaniye imiziki wizaniye abacuranzi n'abaririmbyi byose bindi warabyoroganije nimba ariko bikigenda nanjye nyine nanjye narahinduye sinjye uzahera muri aho ngaho ho gutuneka umunsi wose nabivuye nzisubizayo ndazimuha arongera mbere imfura y'amafaranga uko yayacuruje ntiyakuraho n'ijana yose arayama 800 noneho izo nazo yararanye ebyiri yarayampamagaye ati zirashize noneho nawe akantu yankoze ku bwenge burya abantu bose nanyata abonye ko zigurwa nsubiyeyo z'ukuntu yambwiye yarambwiye ati rero ibintu byo guhoruza n'imwe imwe sinabivamo reka izi ndirimbo nzikugurire reka nkugurire iyi album yose njye nzicururiza ndemera we angahe amwe yo bita ngo ni urusenda sinzi uko abangana ni abantu bajya bavuga ngo mpaye urusenda ni rwayampaye arayigura ariko ayo yayiguze noneho mu byanteye ubwoba nkayigurisha nubwo ntabivuze nababwiye ko ari igihe bamfashe bamfatana n'indirimbo nambaye ibyo bikweto abamfashe nambaye n'ibyo bikweto ni Rocco Defense aho Nyabugogo barantwara ati nimwe mwirirwa muhombya abahanzi urumva ari njyewe ndi nyirazo timucuruza indirimbo zitari zanjye wowe ucuruza amakasete nkana nkamusobanura ni nizanjye nyine akumva ko ndi kumubwira ngo nize kuko nizanjye kuko nzifite ariko jye ndi kumubwira ngo nizanjye nk'uwaziririmbye ariko we atabona ko jye naririmba nyine ntasa n'umuririmbyi ntareba nk'umuririmbyi umuririmbyi mu bundi buryo noneho baranjyana kumwumvisha ko ari izanjye nk'umuririmbyi n'ifoto nayo byaragoranye bamarana umunsi wose ngo ndi umupirateri amaze se na pirasizane ati izi ndirimbo z'abandi se muzikure bandeze byata kugira ngo mbacike ni nk'Imana sinzi ukuntu baciye akenge babona ngo turenda gusa ati wabona ari byo da banyicaje hasi bansuzuguye urumva umuntu yakagubwira ibyo ashaka ntacyo bamugize kandi n'ibintu ari ibya ariko ari ukugira ngo Imana ikwigishe isi uyimenye neza uzayibe muyizi ngana rero ku musozo nimba binagerayo simbizi ndumva bikuru icyo kintu kubona narazijyanaga bakamfata nazijyanaga mfite ubwoba ambwenga zigura rero numva aranduhuye undi muntu wari waratumye ngira umutima uhagaze ni umuntu aracyariho ni perezida wa kora rimwe hano mu mujyi wa Kigali sindi buyivuge ariko nayo yari yarasohoye indirimbo mu gihe cyanjye noneho we duhurira muri studio yakoragamo bitwa Kazura Bagaramba hano muri ADPR mu isoko y'ubugingo
cyangwa hagakoramo witwa Marcel we yari umupapukuze ariko wakazura yari akiri umuntu mutoya rwose kiri muto cyane ndetse muto yajyaga atanga n'ikiganiro kuri radio Rwanda kitwaga ngisoko y'ubugingo none haba niwe wari warandi codings hanyuma mu bintu byari byaranteye ubwoba n'umuntu wansanze mancinege buriya mu buzima umuntu guca intege ni mubi umuntu ukubwira ngo ntibizashoboka ni mubi umuntu ukubwira ngo ntibyakunda uzamwiya byumubwira uti bizakunda mujye muba muri birashoboka ntibishoboka muyirengagize naho waba ugerageza bikanga ujye uvuga uti umunsi umwe bizakunda umugabo yansanze muri studio nicaye ku gatebe naje mu byo bitaga migisaje urumva kumwe nababwiye ngo mwaririmbaga umunsi umwe baba baguhaga n'undi wo kumigisa bakongera za ndirimbo zose bakazimigisa umunsi umwe ukazitwara cyane ibi bintu byari bigoye kandi gitangaje izo zamvurinye gutyo ni nazo abantu bagikunda ahubwo izo zinyorohera ngo ndabikosora cyane mbona bitavamo nka ziri ubwo mba mbizi kandi narabipima ahantu ngiye hose naririmbye ngo bukongera bugacya baravuga ati tewo ntaraza tewo tuzi baravuga turimo uraririmba ariko tewo tuzi ntabwo araririmba uwatuzanye wa nyawe ntabwo ari nzi ngo ndabahamije mbahaye ibisirimu bakananira none urari wa wanciye intege yaraje ahanyuze yigendera bitari no muri gahunda zaho nk'umuntu w'umunyamujyi yambaye inkweto y'incongo yambaye itisigoro y'agashati keza agasawa humura yiteye agaparufe ahasanga nanjye nkano yemeze ntiyamenye ibyo ari byo arangije numva araza ngo aramuvugisha ngo amakuru ngo ni meza ngo ibintu byacu se ngo ubigeze hehe ati ibintu byanyu se ati ntimuzi ko gahunda ari igihe iki n'iki ngo ya rwose ngo ubu ngubu ufite akanya ngo wongere ugafungura nkumva ndaramubwira ati mfite undi muntu ndi gukorera ati he none hasa n'uhatinda wa muntu rero afungura mashini atangira kumigisa abageze ku ndirimbo muzari zangoye cyane irimo bivuga nabi nabiririmbye nasaraye babivanyemo ntabwo iyo mubyumva namwe mwari kubyanga asanga aribyo ari kugoragoza none aramubaza ati se uwo nawe ni umuhanzi ndati ntiyamenya ko ari ubwo ari ndiyicariye njye ukuntu nari meze wabonaga meze wenda nk'umuntu waba wamutwaje nk'ikintu wenda ndindire ko banyishyura nzanye nk'umuzigo nkicira mbimeze nk'umukarani ingufu nyambaye za bodaboda nibyo nari nzambaranye nyine urumva rero uriya ndebye ntiyamenya ko ari njye waririmbye noneho arabyumviriza noneho aguma abyumva numva abwiye kazura ibi bintu mba mvuga hari igihe natanze ubuhamya no kuri uwo witwa kazura aranyandikira aba muri senegal ariko nkeka nimba ngira sinzi igihugu wabamo ariko yari yagiye ari muri senegal hari igihe yanyandikira arambwira ati nagukurikiye disiti ati nibuka ibintu byawe bya kera n'imana yaramfashije ati imana ni nziza baranareke abasirimu ntibatinda ndakubekera iki ko nta bintu byinshi yambwiye njye mungiye kumutinda aho ariko njye we yambwiye utuntu duke ariko jyewe impamvu namukire haleluya umugabo arabyumva aramubwira imbona nkubona ngo ariko ngo mukozi wima kuko uwo kazura yarabwirizaga aravuga ati uvugishije ukuri ubu ntimuri abagome ari isaza ndabo ati ubu wafashe amafaranga y'uyu muntu muyashyira mu isanduku ya deperi murayarya ngo mugiye kumukorera indirimbo ati yari ishedo turebare ataturimo na balance arayasigaye kuko nari nishyuye igice andi ngomba kuyishyura ngarutse muri migisaje nana yazanye nyafite numva aravuze ngo muri abagome ngo ubusize indirimbo atanga n'ingero hari igihe umuntu akwereka n'impamvu nawe ukabona birumvikana anambwira tubize indirimbo wazigereranya n'iza regisi dusabe nimba muzi arubumu ya regisi dusabe yari igezweho zari zimaze n'iminsi zirimo ngo umuyoboro ungezeho amakuru ku bantu muzizi koko mwe ntimuzizi ziryoshye kubi hagezweho indirimbo zari sharinike ngenda ha akajya amubwira tuba ibi bintu uri kumva ubu wabicurangana n'iza undi aravuga ati nyine ati none se ati reka turindire aravuga atoya abivugiraho ngo uyu we atamuzi ariko mbicaye ngo aya mafaranga iyo ayafata ngo akayata muri ruhurura ikayatembana biraruta ati ariko namwe muri abagome ntimwari kuyemera aranisohokera narakaye agenda hituka ritamureba aba bombi rero wowe ntewe ubwoba cyane nanjye koko nakuvuga ukuntu bipararaza ngo byanze nkavuga ati wa mugani
sanumva ikintu cy'ikidodo mu mugongo ukagira ngo ngwaye malaria hanyuma kandi birananirana koko cyakijwe bagikuramo irya ndirimbo mfite ivuga ngo reka mwumve kandi murayikunda iyo yavumye akanikubita niyi ngiyi ivuga n'ubundi nirivuga ngo mazigiye mbwira abantu ko Imana ikiza urubwa mazigiye mbivuga yuko Imana iruhura rushye bakaro ukabakaba mu mahoro none rero hari hananiranye nyamwavuga ngo yarirahiye yarirahiye yavuze yuko icyubahiro cyayo kitazagihundi kandi ntizemera ko izina ryayo ritukwa harya rero muzayitega amatwi wenda bibatere kuza kuyumva muri rufure ntago mbamo hanyuma bankuyemo ibyo byari byananiye nasara nazamo ngo yarira biranga ararwana ngo ashyiramo totine biranga muri no uriya nawasanga ayandi bayacecekesheje turi kurwana na yari barwana n'irya dira aravuga ati ibi ntibizavamo aranigendera hanyuma umwanzuro uva uba ko barikuramo iryanjye barikuramo muri rofuri nsigara gutera ibitero bakanyikiriza gusa ariko burya nari naririmbye nanjye nyine bibranga abariho bisangara n'abisuzugurana nagenda anitonganya ati mana muri abagome imana izabahe ibi bakwiye hanyuma rero izo ndirimbo bituma nzigurisha kubera ubwo buntu bw'ubucantege n'iryo tera bwo ukurikije kuzijyana bakamfata nibuka n'ibintu wahundi yari yarambwiye ndavuga ati ibi bintu bizanankora ndazimuha nibonera ibihumbi ampa ibihumbi 250 nari narayikoze ku ijana nari maze no gucuruzamo nk'ubukarito nk'icumi ariko nyarya nguramo agasupu icyo gihe nari mfite n'umudamu rega n'umwana tuba ahantu bita kwa Mariko kuri abemu tuba mu nzu ipfamo ibihepfo kandi naranaririmbye ndi umusitari irimo umugina nta na simirimo iyo umugina ukabumbuka tutumbuka azamuka ibitaka n'imiswa ku manywa turimo ukabona imiswa irimo izamurira utwondo yubaka iyo nzu yansigiye amateka y'akantu kamwe umunsi umwe yari ifite icyumba na saro noneho za nzu bubaka bazicometse ku bikuta ku bipangu yego z'amanegisi hanyuma ugasanga amadirishya areba hanze inyuma noneho iba tuyijyamo ikirahure cyaho ndyama cyaramenetseho havamo agapande noneho dushyiramo agakarito kuringaniza aho ikirahure agakarito ndafatisha n'ukuntu hanyuma rimwe ndyamye ari nijoro umuntu araza nimba ari umujura nimba ari umuntu wabikoreye ubushake araza turyamye twanasinziriye akuraho ka gakarito anyuzamo ukuboko arakabakaba amfata ugutwi agufashe aragukurura nitera hejuru uti baranjyanye numva umudamu ngo nibiki nibiki wahunda bakuyemo akaboko arigendera nsigara mvuze induru naraye mpagaze ati bazanjyana urumva iyo nzu nicyo kintu nyibukiraho sinjya nyibagirwa tuyikodesha 400 si ubwo muba musetse iki hanyuma urumva rero ubuzima bwari bukiri hatara mbona abantu batangiye guseka bisohokera mbivemo haleluya mera imana icyubahiro ihindura amateka yikomera amashyi ku imana ari nziza kandi ishobora byose amen hanyuma rero ya 200 mwihangane nyine muretse guseka ya 200 ubwo nyine ye 25 yanjye bampaye niyo nafashe murabyumva ndagenda ndongera nsubirayo kwa ya studio ni nayo nari nzi yonyine tukoza ntajyaga numva bavuga ngo hari undi muntu ngo ukore umuziki ngo ucuranga neza ngo ari kuba mu ngongo mu bihugu by'abazungu bamwita ngo na Aaron nitunga ariko nkumva abantu bambwira atungo wati bamuha amafaranga menshi ntiwayabona atazijyana mu bubirigi nkumva ni nk'inzozi ndi kurota nyine ibyo bitabaho nkisubirira hahandi nsubirayo rero maze kugira utuntu metiriza kuri ya yindi nibwo naririmbye alubumu y'ibigeragezo sikarani mba namaze kumenya gukosora mutuntu buri ya mbere alubumu ya mbere indirimbo nyinshi ziriho ni nk'eshatu izindi nyine wazumva ariko uba wumva bitavamo
Nyine we ni kwa kundi nyine umuntu agarukira kuri finali nakantu gato ya karoko ya mebyiri urumva ko nimwe rimwe na paramagamo hanyuma subiramo nwango nasohora album mu kwa 9 imenyekana nko mu kutangira kumenyekana ko ndu muririmbyi zijya no mu bantu byari bigeze nko mu kwa 12 murabyumva hanyuma nasigaranye amahirwe amwe ntababwiye uko bagendaga bamenye abantumira najyanaga amakasete utuntu twari utuntu tw'udukarito tumeze nka gutya turimo indirimbo noneho kandi ntangira gutumirwa abantu babwirana cyane cyane abo mu itorero ryo nsengeramo ya DP nibo babanje kuntumira noneho bajya abantumira nkitwaza amakasete rero wa wundi nazigurishije icyo yari yarasigaranye nuko yari yaranyemereye kujya amu burenganzira bwo gukopia ariko akazi akazikopia kazimu none nazijyana bakazigura na kandi cyo nicyo cyonyine cyabaga kinjanye kuririmba nkagurisha kasete ngata nanumpaye n'iki nese ndababeshyera wa ahubwo ibintu by'amafaranga ni nanjye byaziyeho ubundi abaririmbyi bose baririmba mu itorero mbamo cyangwa rya DPR nimba hari uhugira hajya bakamuha amafaranga ajya amenya ko ari njyewe wayamusabiye ninjye byahereyeho nageze aho ndisaza kuko barantumiraga cyane hari naho najyaga n'ibyuma bitavuga cyangwa ari ahantu kurukirirwa kuzuba ku gasozi nkajya ndirimba nkakanuka amaraso mu mazuru ndanga ntangira kuvuga nimujye mu mpitike bakangenera iyo bashaka ari naho nagiye maze iminsi ibiri bampa bibiri ubwo ku munsi nakoreye igihugu mu rusengero bampa bibiri kandi n'ahantu mu bice byo mu ngororero bashyira no muri amverope barafunga neza bashyiraho n'imiyenzi barampa barazinga atakira agatike ibintu mpamuvuga ngataha ariko nkaba nagurije nk'udukarito tw'udukasete nka dutatu ubwo urumva nyigurisha igihumbi nkaba nifitiye 30 byanjye nyine bakampana bibi baba bataguze nka zikatana kandi bose batumaho bandika inzandiko bampamagara bukeye ndanga ariko nanjye cyanteye kwanga nyine hari ukuntu nyine akantu kagenda wisunikamo akabaraga hari umuntu umwe w'umuperezida wantumiye w'i Burundi icyo gihe njyayo bampa udufaranga sinzi n'andi nakatiye noneho muri ibyo bihe mpita ngura akamodoka nguze imodoka rero ntangira kuyigira urwitwazo nkajya mvuga ngo esanse ntangira mvuga esanse hindukiremo nyine n'ibindi bintu nuko amafaranga yaje ubundi nta muntu bahaga n'igice abitwa ba mugabo Venusti iyo bamutumiraga yaravugaga ati nkorana na Theo timumubwire twakoze timu yitwa shyiramo agatege tuzazanye ari ukugira ngo nawe abonere akantu kuko nawe ntacyo bamuhaga kandi amaze nk'imyaka nk'icumi aririmba urumva bimeze nabi akajya avuga ati muvugane na Theo ati turakorana njye rero nkisaza ntidufite imodoka noneho bukeye n'imodoka ndayigurisha ariko nkwiye esanse nyigumishaho esanse nyirekeraho esanse besanse barabibwirana ati bamuhaye esanse naragurishije n'imodoka bakama ya esanse nkitaye noneho rero ubu ibintu nukongera nkabizingazinga nkabishyira muri gahunda yo kubyirengagiza noneho rero rya jambo ryitwa bazaruhira ubusa harakurikira iki za ndirimbo uko zagiye zimenyekana zikundwa ya album ya kabiri sinayigurishije nanjye narayigumanye na wa wundi angira inama arambwira ati ahubwo ujye uzizana nazo nzi gucururiza hari abantu bagira umutima mwiza yaguze iya mbere anambwira ntarakora iya kabiri ati izindi uzakora uzazizane nzajya nzi gucururiza zo sinzazigura ati kandi ntihazagire n'ugushuka uzabona amakanga ni naho natangiye kwimuka mpindura inzu izo bankurura amatwi mba mvuyemo njya mu y'icumi nabwo njya ahantu bita muri Gobyori hano hateganye n'injamena mu Gatenga ndahazi iyi mvura yabaga yaguye muri Gobyori habaho Gobyori ya mbere n'iya kabiri nimba zikina habasimbizi iyo mvura yabaga yaguye icyo gihe ushaka kumanukamo muri karitsi wafungaga roho ukamanukira rimwe wiruka kuko ushatse ibyo kuvuga ngo uragenda buhoro waranyerera ukagenda n'ubundi bunyereri bukujyana nuko manukira rimwe unyereza ukina ukugenda ukubita ku bipambazi by'inzu ukaruhukira epfiriye niko twahatahaga ubwo nari namaze gutera imbere bikaze ngeze muri Gobyori naho sinahatinda ndahava nimukira mu rubonobono naho ndahava navuye mu rubonobono nimutse kabiri ayaya hanyuma rero indirimbo ziragenda zigera iwacu ubwo kuba twatangiranye babizi neza barahita bibuka ziba zigeze hahandi hahandi ba bantu bavugiye ngo aragiye ariko n'aba bana baragira gute
Zisanga abantu baho bose imana yarabarinze baracyariho ntawapfuye ntawagize hajya nta n'uwimutse bumva indirimbo zibaguye mu bantu zasanze mu rugo cyangwa mu kabari harimo papa none ziba zimuguye kubabibonye bwa mbere kuko nawe yabikubwiye barambwiye ngo iyo yageraga mu kabari agasanga bazicuranga yaraje kuhanywera yahitaga akata kwigendera akajyaho batazicuranga uracyumva ubwo cyane cyane abo twatangiranye murabyibuka muribuka iby'inzandiko n'iki byose tutirirwa dusubiramo noneho akajyaho badacuranga akabari hanywera ejo yagaruka yajya ahantu yazisangamo bikagenduka noneho aza kugira ingorane imeze kubera ukuntu zari zigezweho biba ngombwa ko buri kabari kose kaba kazifite imana ica urubanza gutyo bisigara buri kabari kose zirimo ubwo icyari cyiza byari kureka inzoga cyangwa akayinywera iwe mu rugo sasa abonye rero naho kuzihindura kuzihungira nako ahindura gahunda yageza mu kabari yasanga bazicuranga agahita abaza atari ku bundi we ya mbere yuko yajyaga nko mu kabari batazicuranga akinjira akakurwaho noneho icupa ry'abaritaragera nk'aha muri makati cyangwa mu bitugu abandi banywi baje kare bamaze gukubitamo nk'abiri atatu batangiye kujya mu kirere cyo hejuru bagatangira kubwira nyirakabari atari kakabari kawe nta muziki kagira twigendere kunywera hano undi akababwira ati umuziki urahari yaba gitangira gucuranga bati niba udafite izo witwa tewe n'ubundi turagenda akababwira ati zirahari none wa musaza atangira kujya bazimucurangana abura rero ahazihungira abuze ahazihungira ahindura gahunda ongera umbwirire umuntu mwegeranye ngo bazahindura gahunda haleluya bazahindura gahunda kubera ima bazahindura gahunda kubera ima na bibiliya iravuga ngo bazakugarukira ntabwo uzabagarukira umugabo rero abonye ko ibintu naho kubihungira guhindura gahunda ko nukugera mu kabari agahita abaza ati ariko izi ndirimbo mucuranga hano umwana uziririmba muramuzi baba bataravuga ngo turamuzi cyangwa ntitumuzi agahita avuga ati uwo ni umuhungu wanjye atangira kujya ababwira ngo ntabwo muzajya rero muzicuranga indirimbo z'umuhungu wanjye nta n'agacupa mungurira atangira gusoresha bagatangira kumuhakanya ati umuhungu wawe wese ntihajye ugira atusugira umuhungu w'umuririmbyi wowe ababizi bamwe bamuzi twarandikiranye batangira kumugisha impaka ati mujye mureba amatwi na televiziyo zari zaragezeho kuko natangiriye kuri izo za kabiri nkora akavidewo ka mbere kari ahantu mu rusengero nambaye ikote ry'umukara abari bariho bose bari bambaye imikara n'ishati z'imyeru turirimbana niko kamamaye kamara igihe kinini cyane ntaragira ubushobozi bwa kwikorera albumu ariko nyine ntakimeze nabi ibintu bigenda bicamo na nyuma nkora albumu nyine z'icyo gihe n'amashusho y'icyo gihe ushobora no kuyareba ukabona ntago ari iki hanjye ndazira nkabona singe nkabona nari muremure n'abantu bajya bambwira ati kera wari muremure da kandi burya sinari muremure nako mbibiri ibanga ntago nabwo ari agapenke ahubwo burya mwebwe ikintu mutamenye yari inzara nari narasongotse meze gutya nta kintu imisa y'ihombanye twarahuye burundu ari amenyo abikingiriza naho ubundi byari kujya bihoberana bine amenyo nuko yayitambikaga ukabona wowe ngo ndi muremure naho ni inzara mbonye ibiryo ndeshye uko nareshyaga burya ntabwo ariko nareshyaga imana ishimwe ko yampaye ibiryo hanyuma umugabo rero ngira ngo ubu ngeze ku musozo w'ubuhamya byaba ari byo nkaba mvuze ubu tukazapanga noneho nkazavuga ubundi kuko n'inzu uzagira ngo nta buhamya nigeze mvuga numvisha aka gace ariko ndi bubabwire ariko ntari mushumba muze kundebera ku masaha yanyu ntibubabwire na ya aniveriseri si byose bino reka mbisoze gutyo wa mugabo rero amaze kugenda abona ko ntaho kubihungira muri gahunda yahinduye ntiriwe ntinda nyuma habaye impamvu zituma tubonana ubu yaranyemeye ko ndi umwana we ayo mashyi koko si make kuba narabonye gakondo
Haleluya! Yaranyemeye ni nanjye yagize umukuru w'umuryango wose. Uyu munsi ninjye mukuru w'umuryango mu rugo. Kandi mfite abantu. Ariko nanjye Imana yangira barutana. Ninjye mwana mukuru w'umuhungu ako katuma bakugira umukuru w'umuryango nyine. Noneho ndi natewe. Abandi nabo bari ibyabo. Nje nditewe. Ndi bose babirewe. Hari nigihe n'abanyamakuru biyongoza bakavuga ibintu. Hari nigihe babivuga nanjye numva ngo ubu ngo mu minota mike ngo tewe bose babireba ngarabayuriye indege agiye. Ibaza nk'umuntu muvuka n'uba mu cyaro yumvishe ngo wuririye indege. Arumva ari gute utamuyobora. Tujye tuvugisha ukuri. Ni gute ntamuyobora. Kandi aribyo koko njyana na yurira. Nuko nabafatanye umugabane. Ariko njye rumera Imana icyubahiro, igira imbabazi, igira impuhwe, igira urukundo, ubu kukure uku wirebira gukunda cyane. Wayimpera amashyi Imana iragukunda. Ushaka uburimo ideni, Imana iragukunda. Ushaka ubukodesha, Imana iragukunda. Ushaka ubufite ibibazo byose ufite. Ntabwo mbyitayeho, icyo nzi cyo nuko Imana igukunda. Amen. Nuko ibintu byarangiye, cyakoze binagenda neza, turakomeza tubana neza, bigera igihe, urumva mama yarapfuye kandi mama yari umudamu we wa kabiri, hanyuma nyuma ashaka undi ngira ngo yari uwo gusimbura mama, ubu tuvuga, inzu babamo, ni njye wayibubakiye, n'uwo mudamu we. Jyewe bavugiraga kwirimba ibya bindi. Ababivugaga duhurira muri karitsiye yo naje bakanampobera ngo mwana wacu ngo muracyabaho ngo Kigali ngo muraho ashangavuga atari ku bintu. Ubu ibintu abantu baba bigira ni ibigigo. Ubibaze ni ukuri. Sindumva numbwira ati disi cyagiye twavuze gutyo kandi mbazi. Barabyibagiwe ko babivuze Imana ishimwe. Ndashima Imana rero ihindura imvugo z'abantu. Ibintu abantu bakuvuga uyu munsi ntabwo ari byo bazavuga ejo. Ibintu bakwigiraho cyangwa uko bakwitwaraho, Imana izahindura amateka, bazitwara ukundi kuntu. Mubeshye se. Amen. Ninjye mukuru w'umuryango. Kubera mbi naho i Kigali no kwirirwa nigira mu ivugabutumwa, jye njya ahantu hose hashoboka nabihabwiye. Tujya tujya mu ivugabutumwa ukageraho imodoka itagera. Tekereza ahantu mu gihugu cy'u Rwanda, mukurikije ukuntu ari ahantu hagira gahunda, hakaba harimo ahantu haba harananiranye imodoka yo bitarakunda. Bakirwana ngo iterambere rigere ku bantu bose. Nawe wibaza ukuntu aba ari kure. Njye njya mpagera ndahaza. Hakaba naho batinya bavuga bati ujyanye y'imodoka nk'abafite imodoka ntoya timvurika gusangayo. Atubwumara ukwezi urindiriye ko hakamuka. Ukayisiga ruguru utindagenda n'amaguru. Kandi ari ibyo hakigoye ariko ntabwo ari henshi. Wenda n'ubu mvuga hararangi. Kuko ubona ko baba bari mu bikorwa by'iki by'iterambere. Kandi nshimira ubuyobozi bwacu ko bakora ibintu by'ibikorwa by'iremezo. Siko babyita. Muzanyihanganire ntazacikwa nkavuga ibitari byo. Amashuri nize nyabarira ku kiganza kituzuye. Nkoze nikosa naho. Ariko ibikorwa remezo ni ibyo ngibyo. Urumva ari ibyo. Haleluya. Nese muransekera iki? Ejo bundi simerutse kwigira Mozambique nagera muri South Africa nkayoba. Bibaze ko uyoba uvuga ikinyarwanda wayobeye ahantu batakivuga. Aricyo cyonyine. Umuntu wari wantumiye nawe aba yambwiye abantu nabo baba barasirimutse cyane bagasigara batareba batibuka iby'abantu. Aba yambwiye ngo uragera kuri geti ya mbere. Kandi njye ubwo geti iyo yabaga avuga nzi ni igipangu. Bya bipangu bakingura nyine inzugi z'ibipangu nizo nagiranyaga. Ati hari geti ya mbere n'iya kabiri. Naho ni amagambo yanditse ahantu hejuru rwose ibyo bintu wabihuza n'umuntu uzi ko ari igipangu. Geti nzinyuraho ntarazibona ntazizi. Mba ndigendeye ndindira kubona igipangu ndinda ngera ku murongo w'abandi bari n'ubu naha nahageze. Naho nayo sha. Wagira ute se? Noneho South Africa buri kintu nahabonye haba abazungu benshi. Nari nzi ngubwo hakaba hari abirabura benshi nk'ahantu hitwa muri Afurika y'Epfo nyine. Mbaga wari mu bantu ubwo wenda b'imikara cyane nsanga ni abazungu gusa. Noneho n'ukuntu mugera mu kibuga indege zizohereza abantu binjiranamo ukabona babaye abazungu bonyine. Noneho nk'abantu bose bariruka n'ibikapu
abazungu baba biruka ku bibuga by'indege nimba bose ari kuri abagendesha ntago tuzajyana pe n'umuntu munareruka n'umukecuru n'agakapu tadadadadaga nanjye mbirukaho naho njyewe ndi kunyura kuri gate turagiye ntundi umurongo ikintu cyambabaje ariko ntacyo bitwaye n'ukuntu nagiye ku murongo muremure nkawutegereza ukarangira nkagerwaho nayobye baravuze buriya ngo umuntu wayobye arihuta cyane nanjye nabiboneye hari nayobye noneho ntundi umurongo umwe avaho ngenda nanze pasiporo yageze gutya rimwe gusa abantu bamo viza ya Mozambique aba yabibonye ko nawutaye ngo yugo narindi ijambo yambwiye ahita anyirukana nyereka n'ikimenyetso ati yugo nanjye mba mvuye avuga ati karabaye kandi ubwo indege yanagusiga wa wundi ntituri kuvugana twarangizanyirije i Kanombe ubundi kugendera ku byo yambwiye geti ya mbere ya kabiri ya gatatu winjiremo nazinyuzeho zose kuko ntazo nabonye ndahagaze noneho mpita mvuga ni kugira ngo mva hakaba yanteyemo akantu k'ubwoba ngo wirinde ngo Johannesburg ngo bariba haba amabandi ngo banakwica noneho ndavuga ati ubu rero ni amabandi akurikiye ubwo nyine ibyo yavuze birabaye yarambwaga ngo wirinde gute se wakirindira hehe wirindishije iki abantu nabo man buse nari kwirinda gute ndi na njenye ndi ku murongo gutyo nibaza mpita ntangira gupanga icyongereza cyo kuvuga mpita nkiyigisha aho ngaho ndagipanga numva kirimo kiraza kuko mu kivuga numva nirirwa nicaye bavuga basemura ubunza ibintu byinshi n'umuzungu yavuga nkakubwira uko avuze ariko umbwiye ngo mbivuge simbishobore urumva ko bizagera igihe mbivuge ni ahandi habyo nzabigwaho birangije mpita mpanga ngo mu cyongereza kandi ndavuga ngo ndaje ngende mbwira umusekirite kuko naramurebaga nanamuciyeho bari bakinapima kovide wacagaho hari abasekirite batunze akantu mu bantu gutya munyuraho baba bakareba ubwo nyine nimero gufata batijya hano mbona ntimfashe ubwo iyi mfata bwo nari kuvugana nawe iki imana yaramfashije napanga ngo ngiye kugenda mubwire ngende mpite mwegera ngo mubwire ngo I have a problem ndamubwira ngo kandi atari yansubiza kugira ngo atansubiza simbyumve ngo mpite mubwira ngo I want support hanyuma nari kubimubwira mwerekano muri pasiporo hagahita nyine ubwo sinari kuhava we nari mpavuye n'ukuri kw'imana imana ishimwe nari mpavuye narawe nari mpacomotse hanyuma ndimo mbipanga ariko numva mfite ubwoba nashobora kumugera imbere nkabyibagirwa niko kintu cyari kumaho nkasara noneho nkiruka haleluya ariko reka nkubwire buri hantu hose imana iba ihari mu buryo butandukanye bumwe cyangwa ubundi imana iba mu mpande zose ndimo nibaza ibyo ntarajya guta umutwe ngo nkute numva abantu bavugiye ku wundi murongo utari uwo ndiwo numva umuntu abwiye undi mu kinyarwanda nk'icyanyabugogo urumva numva aramubwiye ngo uzi ko twayobye ugutwi kwanjye kwarumvaga n'amaso areba uvuze ngo uzi ko twayobye nahise niruka mba ngeze ku bayobye mba nsanze abandi bayobye hari ikintu rero mutaza haleluya hari ikintu mutamenye njyewe nabagezeho mba sinayobye niko byahindutse numvise umwe abwiye undi ngo uzi ko twayobye ndiruka mbasanga aho bari kubera uku kumenyekana no kumenywa n'abantu benshi bose bamboneye icyarimwe ngo dore teho bose babireba ngo ye ngo teho ibyo kuyoba barabyibagirwa ngo teho ngo bite sinini n'ibyiza ngo twazanye mu ndege ntimwaje niyasangahe ngiyi niyo naje nayo ngo ye baba we ngo kuki ntamenye aho wari wicaye ngo uzunganirize ni none nyine nuko byagenze ngo umwana ngo twayobye nirahira ntimwayobye gute njye nyine mba sinayobye njye se nari nayobye reka reka natabaye abayobye mu mayenye nyine ntimwayobye numva umwe ubwo se ugira ngo bari babiri gusa bari abantu batanu ibaze n'usanga wenda wari urimo wenda uri uwahantu ukaba ndi kubivuga ubizi ko wabibonye bari abantu batanu ngo b'itsinda ry'abaganga njye ubwo nari nayobye nitwaza cya kiganza kituzuye nzize kutabimenya
none se umuntu w'umuganga w'umudogiteri itsinda rigiye kuvura mu kindi gihugu rivuye hano ntago bari barize imana yarabanyobereje kugira ngo baze kunyobora wagira ngo biyobesheje babishaka naho imana yavuze ati uyu munsi murayoba n'icyongereza cyanyu n'ubudogiteri bwanyu murayoba hari umuntu mugomba kuyobora utari buhikure wayimpereye icyubahiro iyo batahaba byari kunshanga imana iba yahanteguriye umuntu n'ukuri niko byagenze harimo abagabo nka batatu n'abakobwa babiri niba atari abamama abaganga ngo bari bagiye nimba ari muri Botswana n'igihugu sinaba nkibuka na n'abataye ku kibuga nsiga bakicaye rigendera gasita bari bangejeje honge batangira kuvugana n'abasekirite icyongereza neza nkumva baranababuranya nti nimuburane nyine hanyuma njyewe nyine bajya imbere njya inyuma bajya imbere njya inyuma nkajya ngenda mvuga ati aho mujya niho njya gasita namenye ko mwayobye turagenda turifotoza turaryoherwa hanyuma nyine tukareba ku matike njyewe ngenda mbere ariko badukura hamwe twicara dutegerereje icyarimwe batugeza kuri uyu muryango w'indege ubwoko bw'iyo uri bugende nayo njyewe nari mfite ngo iyitwa Airlink nabo bafite iyindi nimba ari Ethiopian simbyibuka nizo zo nari mfite ebyiri nagiye na Rwanda yayingezaho impereza Airlink nabonye babitatamura bakabihindura ibindi bampereza ntawe twavuganaga mubaze iki hanyuma indege iraza babaza bakanarebaho bahita bakubwira ngo mugende babandi nabo baranamfasha bakajya bambarira bandebera nyine tuniyeceranye baransezera ati baya tuzagira ibihe byiza aho ugiye ni byiza pe byagenze neza ndagenda ngerayo abahariya rero bari babimenye ariko ubwo mo hagati dutegereje abo bantu twari kumwe bari bayobye bakanyobora ubwo baratekenitse bamenya ko ushobora gukoresha interineti bajya muri telefone bashyiramo email nanjye banshyiramo nsubira kuri WhatsApp mvugana na wa wundi ntumunageze Jobeg wambwiye shandi wundi ati wahageze ati wamenye ni cyane ati nicyo ngukundira uri umuhanga wowe ati nicyo nkwemerera we ese ubundi nkajya mvuga akamara ikode aseka cyane ati nicyo nkwemerera nkahita nibaza ati sawa ntabyo uzi byihorere hanyuma ndamubwira nti ariko nabonye bigora cyane nubwo ngubwo imaputo muraza kumfasha noneho baraje bansanga kuri gishu nimba ariko nabyita neza hariya turimo duteza ntanze pasiporo mbona hari umuntu w'umunyarwanda nyine ahita avuga ahita mbona baravuganye ati wo ahita ndemuza ngo ngwino gasa umunyamozambike yabangiriye mu bakampamagara atangoye kweri mba ndagiye numva avuze ikinyarwanda ati nyine ati naje ndatereta ngo ngufashe kuko utazi igiporutugali avuga ati nyine ariko wenda iyo mba nzi n'urundi nari kwirwanaho ntarwo hanyuma ndagenda sijye wahera iby'iyo ndege nabyo sinzi uko bije ubundi byahereye iby'indege ariko rero nari ndimo nsoza nyine mvuga ni ukuntu bene wacu banyemeye mvuga nireso bakumva bavuga ati yaje n'indege avuye ahagiye kandi njyayo nasugira ngo sinjyayo mperutse kuba ari ibihugu nagiyemo haba indege cyangwa amaguru nsanga birenga icumi ubwo zirumva atari byinshi njyewe nese ubwo mba njyayo uwambaza bya nyabyo navuga ko mba njyayo gukora iki yamaye inka rero njya nibaza pe mba njyayo ikintu nakundiye umuntu utanga pasiporo nuko atabaza diporome utanga pasiporo uruhushya rw'ingendo yaba bisaba ngo urutunge ufite diporome byari kuzaha ngo byagorana ariko upfa kuba uri umunyarwanda gusa wabyumvise waba warize utarize uhabwa amahirwe yo gutunga ibyangombwa ako kantu nako niko uwasanga hari aho wenda bavuga bati utarize ajya agarukira Nyabugogo abanze yige nari kuzatinda kugenda pe ariko nibaza ibihugu maze kugenda kandi ndacyagenda n'ubu mfite gahunda ntizibidapfa hariho n'ibyabayeho birapfa nka gatatu hari naho nari namaze gufunga ibikapu baravuga ati sha ibintu wowe wigira waba yuretse biba biranze we n'ubu njye mbyibuka hanyuma rero imana ishimwe urumva mu rugo bina amahoro papa rero uwo nguwo aheruka no kurwara njya kumuvuza ariko abantu babimbwira yararembye atabasha kuvuga neza utamuvugisha ngo avuge usibye guhumeka umwuka w'usama ngo abantu bavuga bati apfuye utanahageze koko kandi bamwe bagahita bavuga ati kandi mwa
Ndiruka njayo. Bimwe munaba ba mucyaro nanje ngenda genda ni naho nakurije by'indege. Hanyuma ndagenda ndamufata mu bushobozi mfite. Mujyana kuri Centre de Santé ya. Bahageze batameze na baramuha transfert ariko mbere yo kugenda dusanga uko bibereyo nta mituweli. Nsanga ngo yari yanditseho n'abuzukuru ngo afitemo n'ibirarane. Bisaba ko byose mpanza nkabyishyura byose bigakunda. Hanyuma ndamaza kukimutishye mitweri ngo hari abana ngo yashakaga kubanza kwikuraho ngo nibihenje ndavuga ati ntacyo hanyuma turaba baduha none umve imana nabonye bwa kabiri baduha transferi tujyaho bita rw'inkwavu tuvuye Kabarondo kuri Centre de Santé noneho dusanga hari abantu benshi ngena nahageze nakererewe dusanga babashize ku murongo uva nkaha ukarengura nko kuri kirakirabyo kandi aho ameze na No, nyihagera. Umurwaza umbonye akabwira wowe yazanye ati burasite bose bireba. Ati rekada akabavuye ku murongo. Ubwo abarimo gukoropa batidorete. None uko abantu babwirana bahagarika akazi bose banyegera. Uko banyegera ngo uritewe ni ngo bamba bari ukansuhuza. Noneho ako kavuyo. Kate bigera no mu baganga barabwira ati ibintu byakaze. Ati ibintu byapfuye nta uri gukora ikintu. Hano hari tewe bose bireba. Umuganga babibwiye agahita ashirikara mu asate te waranaga ncika. Akabara hageze ati wowe wageze hano gute n'izina ntukiraho umurwayi atengurwa ameze nabi ngo mbabarira ngo ntafoto ntacyabaye ntimbabarira nanjye mfite umuntu dore arimo aratengurwa renda gupfa niwe watumye nza bahita bankorera vuba ndi imbere y'Imana bancishaho siga rwose ntacyaha bakoze umuntu wanjye yararemba amavuta yabancishijeho baranjyana batangira kumubaza ngo bagukoreye iki n'iki utashwe bagahita bagiha umuntu akaciruka nkana bahita bangeza imbere ako kanya kugira ngo n'abantu basubire ku murongo mpave nongeye mpaguma ngatera n'akaririmbo wenda bibazo mpita mvuga nkashyiramo nk'akaririmbo wenda nkahita ndaho ntangira nkavuga na Imana ni gutoranya na uza tukaririmba n'abaturage harabari guhita wenda banakira bakitaye nuko byagenze baba baramfashije akantu nagambiriye kubabwiramo ni ineza y'Imana nta kindi ndate noneho umuganga arambwira ati ubu burwayi arwaye akeneye transfer y'i Kanombe undi mugenzi we aramubwira ati reka nkubwire ukuntu uyu muntu ameze atarigiye atagerayo ati reka tubigirire tewe turebe ikindi twakora bakora inama basanga ikintu cyari gutuma ngo ajye i Kanombe aze i Kigali ari uko icyuma bakoresha cyagize ikibazo yego aravuga ati ariko ikibazo cy'iracyuma gifite jyewe ndakizi ni uko twategereje bataraza kukidukemurira atari ko buri muntu akoresheje nk'agatu ngo cyari cyarapfuye agatara konyine ko kumurika ati umuntu akoresheje agatara ka telefoni yafasha te uva hantu uwo muntu Imana yamutabariye aravuga undi aramuga ati nimba byagerageza tugende baba bafashe umurwayi baba bafashe tewe n'abaganga turajyana Imana ibahe umugisha baragenda ni njye wimurikiye banyereka aho nkatunga hanyuma bamushyiraho baramufotora babona uburwayi ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru yarakize ubu ni umusore aranyonga niga ariko ubona ko iyo bamuha transferi nk'umuntu batazi udafite impamvu kandi urumva ubwo buryo bakoresheje buragoye ntabwo wabukorera abantu bose benshi byakugora kandi umuntu w'abandi wenda nakuguyeho waba kuba wakoze ikosa ariko baravuze ati kuko ari umwe tubyihambireho ariko ntabwo yari we ahubwo yari jye njyewe kandi wa wundi twagiranye ya masezerano wa wundi wa wundi wa wundi nagira ngo nkubwire ngo Imana yakuremye nigira ikigukoraho abatakwikozaga bazakwikurutaho ubu hari abantu batakitwikoza ariko Imana nigira ikintu ikora kuri wowe nyine kimeze ukuntu ntabwo uzamenya aho bavuye ibi bintu nabyo byari ukugira ngo nzabibabwire arakira umuganga ushinzwe ibiryo atunyereke umurwaza njye mbaha ibiryo kare abantu banyuzuraho ati nanjye nzamufasha ati nanjye nzamufasha baramufasha noneho umwana umwe w'umusore wari wazanye umurwaza kuri moto aramubwira ngo namuherekeze hehe ku rwiherero ni umwana wabimbwiye ngo baragenda bagerayo sijye wamujyanye kukubwa ninagiye mu by'impapuro n'iki nawe yicaye noneho uwo musore yaranyibwiriye yitwa Nsengi yumva njye ibintu byabaye ndabivuga tu yarambwiye ati twarimo tugenda arambwira ngo wamubonye umuhungu wanjye ngo arakaze ya umwana yabimbwiraga nawe aseka kandi uwo muhungu ni ukuri arabizi neza ko yari yaratwihakanye ati wamubonye umuhungu wanjye kwakaze
Nkazese byahe ahubwo Imana uwiteka uwo wamuvugiye mu ngo arakaze niwe ubwo se dushize mu kugereranya we ntiyaba yaraje mu rutonde rw'abaruhiye ubusa nibyo ndabesha ariko umuntu mwandikirana isindiso abayobozi bagasinya uwari karimo uwari umuyobozi wa haryo butuvuga w'akarere icyo gihe yari komine uwari umuyobozi w'akarere icyo gihe yitwa Karimwabo n'ubariho arabizi uwari umuyobozi w'umurenge yitwa Karine Nikuze aracyariho ubayobora n'akagari ka Kinzovu ni ibintu bizwi wayoboraga umudugudu yitwaga Nyirigira Salomo bose barahari na nyumba kumi witwaga Gatabazi kandemeye nta n'umwe urapfa bariho babisinyeho ko ntaho bizahurira ariko Imana yarongeye irabihuza kandi bigira n'umumaro shayigena vugere kanwe kumaze ndabyumvishe ko nyakeneye ninge ngenyine mbyibwirije ndavuze numva hatangiye kumera ukuntu ngira ngo rero ubuhamya nari naririmbye indirimbo eshatu ndavuga nti ndabaha ubuhamya butagendeye mbutanga mpitamo igice natanga ariko hari ukuntu bumvishe bigenda byinjiranamo n'ibyo utateguye bikaza ariko ntangira nababwiye ngo umunsi wo kuwa kane ahantu hose basenga mu mibyizi ari kuwa kane iyo nahasengeye mbabwira ko ari aniveriseri yanjye buri wa kane ngira aniveriseri mwebwe ngo ubu mugira aniveriseri ngo ku itariki y'amavuko y'amavuko njye byagorana ni ukubihimba nyine nk'uko benshi bihimba hindi akubwiza ukuri ikintu nzi neza nuko navutse ari mu kwa kane ariko ntuza mbaza itariki ariko nanjye kubera ubwenge maze kugira nishyireho iya mbere y'ukwa kane da ubwo nsanze naravutse nko kuri zirindwi cyangwa nko ku munani ubwo wazakora aniveriseri gute hanyuma rero ikintu mbivugiye nacyo nta kintu navugira hano n'Imana ntago yatuma ubivuga ngira ngo yabikwibagiza kitari bugirira abantu bari hano umumaro kandi mu buryo bw'umwuka kandi mukandambirwa mu nshirisiri usibye ko mbizi ko mutararambirwa kuko haracyaburayo n'uturirimbo nkatungaye nibanyemerera hari kuwa kane ubwo mbaye nkusubiye inyuma ariko kuko ngiye kuvuga ni verise hari kuwa kane umbajije ngo tariki zingahe naba mbeshye nzi ko hari kuwa kane hari amasengesho ku Kicukiro sheri ni naho mbarizwa uyu munsi basengaga icyo gihe kuwa kane amasengesho yo kwirirwamo murabyumva hanyuma umugoroba wo kuwa gatatu narindi ziniya Kicukiro ku isoko hanyuma kandi ubwo ibyo bintu ngiye kubabwira ni ibintu byabaye ntararirimba urumva unababwiye ibintu byabaye ntararirimba nabwo mbere ndongera ngaruka ku kuririmba nagerageje kubaha ubuhamya butandukanye ariko bugenda buhura noneho nari mfite utuntu ncuruza ubundi nkomoko yo kuririmba kwanjye nkajya muri studio nkaba umuririmbyi bituruka ku byo ngiye kubabwira wumve ko mvuye kubimenya nari mfite utuntu ncuruza mu mvugo yoroshye babyita ngo ni ikarito abantu bacuruza ikarito murabaza ikarito ziri uburyo nka butatu cyangwa bubiri reka mvuge bubiri bwonze ubwa gatatu wenda oya reka tuvuge bubiri hari abantu bafata amabiswi amabombo amashikarete bagapanga mu ikarito ugasanga bari nko muri gare bagenda bagurisha cyangwa bagatereka ahantu iryo bayita ikarito iyo bicuruza ubucuruzi ikarito ariko ubanza ari n'ubucuruzi ngira ngo nyine butemewe hanyuma hari no kujya mu isoko ukarangura utuntu duke hanyuma ukubaka akantu wenda kakabaho ubwo ndagendera ku byo nacuruje ukajya urangura ibintu ukabishyiramo ku manywa ugacuruza nimugoroba ukabyanura ukajya kubibika ubyanurira mu ikarito ukayihambira ukayishyira nko ku mucuruzi ahantu ukaza no kubisohora ukabyanika abo bantu baba bafitemo amavuta amasabune amabombo nabo ibintu byose bikenerwa ariko byo ucuruza wanura ubicururiza ahantu hamwe bimeze nka takataka uko kera bavugaga ariko takataka kuko bundi bajya mu isoko hagati ako kabaho rero wagashyira n'ahantu ku rubaraza rw'inzu
Natandukanye rero niyo takataka bajya mu isoko. Nacuruzaga rero kwa gakarito. Ndabicuruza mara umwaka urenga. Mbicuruza. Mu bintu byabayeho ubujyewe ngusuye wawe. Wantumiye. Utambajije icyonje. Ukantekera ubugari bw'imyumbati. Ntago narya. Sinjya mburya. None umva igitangaje. Naraburyaga. Niyo babu bari kubusonga hafi aho nkabwumva. Nkuru ko nshoboye nkigirayo. Niyo bumpumuriye ngubwa na. Uti byagenze bite. Njewe nihaye intego. Ndi mu bantu bihaye intego ndayubahiriza. Ijana ku ijana. Ndavuga ngo ubwo ngiye gucuruza utu tuntu twa make. Duto duto. Kandi nshaka kunguka. Ngomba kwirinda kuturyamo. Kuturya gukoramo umuntu rero angira inama ati ikintu ibiryo bigura make bibaho ni ubugari ndagenda mbona umuntu wari wegereye aho ncururiza ufite restaurant babuteka nimugoroba kumanywa bagakora restaurant isanzwe amafiriti imiceri inyama abantu bakarya ibyo bashaka nimugoroba bikaba bizi ko abarya ubugari ariho baburya baheraga ku bw'ijana kugera ku bwa 300 gufite kidakinini warya nubwa 300 bakagukubira kabiri. Jewe rero nk'umuntu washakaga kugira ho ngera. Ndavuga ngo nzajya njye ubugari bw'ijana ku mugoro. Nzongereje njye ubw'ijana kugira ngo nzabanze ntera imbere. Muri imibare ikomeye ariko ndayigerageza. Njye ubugari buri mugoro banyarurira n'udushyimbo. Noneho kuko bwabaga ari buto ntari guhaga nkashyiramo urusenda rwinshi muri twa dushyimbo. Namara kubirya ngurumana kubera urusenda. Nkahita nkubita ibikopo bibiri by'amazi indika binganye gutya nkaba ndataje mbikora umwaka wose ndangije mpurwa ubugari ku buryo bumpumurira nkahunga n'uyu munsi byaranze ubanze none ibyo bintu nibabarije uwo mubabaro wose nirunzeho uko kwibabaza ndakora ibintu biriyongera do biba byinshi mva ku ikarita imwe ngeza atatu ntangira kurangura n'amaproduwi y'abadamu naratangiriye ku mabombo na biswi n'ubusabune ndangura amaradiyo ya za soniteke ndazamuka ngura amavuta ntangira gucuruza amapuderi yitwa garazake nimba kina bahonge sinisiga puderi zibaho yitwa razake iba mu icupa ry'umweru ngenda ndangura kimwe haboneka ngira ibintu byinshi mpindura n'ubwoko bw'amakarito ngira manini hanyuma rero nyuma umunsi umwe ndabihambira ibirimo ibihenze nibibikurikira hagakurikiraho ibirimo amashashi y'umukara ay'icyatsi kibisi amabombo ubuntu buraho ngaho bwa fake fake mbushyira kwawe hanyuma rero ndangije ndazitereka nkaho ndindiriye ngo bosi aho mbibitsa ageze isaha yo gukinga kuko twabyinjizaga ruka agiye gukinga bikaza inyuma y'imari ye kugira ngo tuze kubisohora tuzindutse hanyuma abone uko acuruza tunamwishyura nukuri mvuze ngo nararangaye naba mbeshye kuko sinavuye ahundi barabyiba sinzi nimba abanyibye umwe yaraje akabanza kunganiriza undi abiterura nje nari mpagaze iruhande rw'ikarito nka nindi nsanga asigaye yahindi irimo amashashi tubura ahantu bigiye birabura turirukanka turataka mbwira abantu bose baca hirya baca tubura ahantu amakarita agiye arabura burundu n'uyu munsi ntaraboneka murasetse kandi birababasha ubu mba mfite iduka rya hata mba ndanguza nka Mateusi iyo nkomeza kurya ubugari bwanjye nakoramo bamaze kubyiba ngira umubabaro bihura na bibiri y'ikivuga nararyamye mbura ibitotsi none kwa kubera kubura ibitotsi ntekereza ikintu nakora ndakibura nibwo nigiriye inama nibuka ko ejo kuwa kane ari w'uyu munsi muranyu aribwo ku rusengero kuri ADPR Kicukiro basenga mu materaniro yo mu mibyizi ndifata nta wantumiye nta wunzi njyayo ndavuga ati basereka njye mu masengesho wenda bazi numva nenda nko gusa naribabaje mw'abantu ntagura umwenda ntakora iki maze kugwiza kuko hari abantu bari barabikoze mbere yanjye batera imbere n'ubu bakibikora gusa ndashimira Imana itabura kwigenza babitwaye njye mu rusengero
haha nungiye nsanga barambuye imikeka nk'ibiri yegeranye ari bake cyane abantu batageraga ku icumi mu rusengero kandi nahageze nka saa tanu nsanga barimo barakubita ingoma baririmba izo mu gitabo uyoboye amasengesho yitwaga musominari n'ubu n'umwarimu mu Kagarama aranabizi ibyo bintu n'abandi bamama bamwe bakihasengera cyangwa bahavuye ari abantu icyenda nanjye mbu wa cumi turicara bakoma amashyi ndayakoma bararirimba izo mu gitabo izo nzi nka zisubiramo amakorasi tugafatanya yo nzi ndashaka kubabwira impamvu ya aniveriseri birangije mbona bagiye mu mwanya wo gushima Imana numva baravuze ngo aka kanya nako gushima Imana nanjye mpita mvuga tereka nshima Imana kuko Bibiliya iravuga ngo mu byiza no mu bibi tujye dushima ariko urumva njye nari ngiye gushima mu bibi nyine ndakanditse rero noneho nshyiraho ijambo rikomeye ndavuga ngo njyewe ndashima Imana mu ndirimbo urumva nari umuntu wabaye mu makorari ariko nkaba nari narahimbye n'indirimbo nye izo ndirimbo nyine nkajya nziririmba nko ku rusengero nka gutyo nshima Imana ariko ntiyumvamo ibyo kuririmba nk'umuririmbyi umuhanzi nsabye gushima Imana mu ndirimbo agapapuro ndagatanga ngatanga nyuma wa mugabo aho wa mbere aho wa kabiri aho wa gatatu hari hari umuvugabutumwa batumiye uri buze kubabwiriza abarinji yinjira bageze ku wa nyuma ahageze abwira umuyobozi ngo ndababwiriza umwanya muto ngo kuko ndajya ahandi ngo rero mumpe kare ngira ngo yari nabimubwiye ataraza mumpe kare nze guhita ngenda mbasigemo babyemeranyije abarinjiye noneho uwo uyoboye gahunda bantanze nanjye nta muntu n'umwe nari nzima nta n'uwari wantumiye nari nijyanye mu bintu nkundira mu nzu y'Imana ni uko mwaba bake mwaba benshi Imana ibihari ubu kutungana tuyikomeye amashyi irabireba n'ubundi ra kuko ijambo riravuga ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye ku bw'izina ryanjye nanjye ngomba kuba uburere iri hano iba yaje muri ayo materaniro rero yokabya umugabo nawe ngo arebe ku gapapuro wiringiye Imana Theogene ndasaba gushima Imana mu ndirimbo ni umuririmbyi atazi ni umuntu atazi numva aravuze ngo dukomeje kugira ibihe byiza ngo no gushimira Imana ko itwongereye abashyitsi ngo mu bashyitsi badusuye ngo harimo n'uwari wasabye kuririmba indirimbo ngo kuko ndabona ntamuzi ngo ariko ngo muzongere munagaruke mudusure ngo dukunde abashyitsi ngo ariko ngo urihangana ngo kuko uyu mushyitsi wundi uje afite gahunda y'ahandi hantu ari buge agomba gukorana natwe hanyuma akagenda ubwo uzashima Imana ikindi gihe ntiyanabishyira nyuma y'uko agiye arankasa burundu ntacyo byari bimbwiye hanyuma rero biba biranarangiye mbona uwo muntu baramuzi ni umupasiteri witwa Charles Harorimana wabaga hano mu gashekera igikundi arahari n'ubu ni umupasiteri n'inshuti yanjye icyo gihe yari umwarimu mu gashekera ayobora amasengesho aza kubabwiriza baramutumye bahita banamwakira mbona abantu barishimye bose barasetse bakomye amashyi nk'abantu bamuzi nyine njye nyine sinari nzi iyo biva n'iyo bijya urumva numva ngize n'agatima kabi si ukubeshya basi yareka ngashima wenda sinanaririmba bamuhaye kuvuga nta mikoro yari hari nta byuma arahaguruka ati haleluya mbona arabasekera bagaseka bakoma amashyi ati murabizi ko muri inshuti zanjye ati ndabakunda cyane abantu bakuri sheri ati mwarakoze kuntumira mbona biraryoshye bose baryohewe ati kandi rwose ati muranihangana kuko ndaza kumarana namwe mwanya muto nzagaruka ukabona n'abantu babanye neza njye ubwo nyine ndabareba gutya mbona bameze nk'abantu banampe mu kintu numva mbabaye noneho numva aravuze ngo ariko ngo ku minota mwari mwampaye ngo nimureke n'uyu mushyitsi wabasuye ngo nawe tumuhe amahirwe ngo nawe ashime Imana muri ako karirimbo ngo ubundi mbwirize ngo iyo minota ndayongeraho ngende baba abangaruyemo ubwo nari mvuyemo urumva ukuntu yangaruye mba ndagarutse muri gahunda ati nagire vuba mba ndaje mba ndahagurutse nari mfite indirimbo bakora album yanjye ya mbere ntabwo abantu benshi bayizi kuko imaze igihe kandi ntiyigeze iba video kandi zitarabaye video zamenyekanyemo gake ntabwo zingana n'izabaye amavideo kuko byagiye bizamukana n'iterambere zibaye video zikamamara cyane ndirimbo mfite kuri album ya kera iri muri za zindi zivukana n'imwe bansanze muri studio
bakenda kunsohora ivuga ngo imana iguterura mubanzi bawe ikagushyira hejuru abanzi bawe bakureba bakajiginywa bagucira igico ikagucira kanzu kuko ariyo yakuremye ntibakirirwe birushya noneho rufurika avuga ngo iyo mana ni nziza ntirobanura ku butoni iza kubirobanura ntiba yaragukijije kuko ntacyo yagucaga nta n'ikintu wari ufite ndayiririmba yose n'utundi dutero twayo ndayirangiza ndavuga nti rero ninasabye gushima imana ntariko ntinarangiza ibyago abajura baranyiba rero iyo ufite umubabaro gutyo ntubura akantu utambikamo nkaba ntambitsemo n'akantu kavuga atariko ntibanciye amaboko ntinibabijyane n'iby'isi nyine ndashima imana ntubwo babijyanye bakansiga hari ukuntu abamwene ayo mashimwe abantu bayashima bumva bafitemo n'akantu k'ishyamba ngo ntibabijyane n'iby'isi ngo nta mbese ngo kasita batatwaye ngo ubugi ayiwe baba babijyanye ariko naho imana yanshakaga kuyikorera imana yanshakaga handi kuko impamvu yabyo maze kuririmba no kuvuga ibyo nta n'uwakomye amashyi ndiyicarira indirimbo yanjye yose y'ibitero bitatu na rufuri nta n'uwankomeye amashyi n'ishimwe ryose mbona nta n'icyo bibabwiye ariko icyo nkundira imana bihita bigira icyo biyibwirayo maze kwicara nka hariya ku mukeka umugabo bari bamutereye intebe n'umuyobozi wa gahunda ya seje izi ntebe za purasitike zije vuba izi ntebe zaje nzireba mu nsengero habagamo intebe z'imbaho n'amasheze ariko izi ntebe zije vuba zaje ndeba ni ukuri kandi zaranyuzuranye ahantu hose nizo mbona zonyine zagonzaho izindi zagiye mu nsengero hose nsangamo intebe zimeze gutya amen baba bashyizeho n'akantu ko kubwiririzaho umugabo barahaguruka aravuga ati muzi ko mbakunda ati muzi byari byarabasobanurira arabasobanurira arangije aravuga ati reka mbabwire inkuru mutamenye bati ati kuva umunsi mwantumiye nasenze imana nyibaze ikintu nazaza kuganiriza abantu bo ku Kicukiro imana ntiyagira ikintu imbwira ati ndinze ngeze ijoro ry'uyu munsi ati nanaryamye n'inzozi narose sinzibuka ngo wenda mbe nabisanisha atuma ibintu ngiye kuba naje ndi bubabwirize ni ibintu nateguye muri ajenda yanjye kuko nsanzwe ndi umuvugabutumwa nzi gutegura ibyigisho atari ko nta mana yabantumyeho nta kimana yambwiye kubabwira ati kandi igikorana nanjye ikabikora atari ko ntago najya kubeshya ubu ngiye kubabwiriza ibijyanye n'ibyo nshaka ngewe kandi murafashwa n'ibyo nateguye ati nuko nabizanye atari ko mwumva ikintu gitangaje ahita avuga ati ariko uyu muhungu uririmbye ati aka gahungu karirimbye kandi ubwo yavugaga ngo aka gahungu mfite umugore mfite n'umwana w'umuhungu ariko iminsi yarabihishe utabibona iminsi yarabicikamiye ko ndi umuntu w'umugabo wapi ntari n'umuhungu avuga ati aka gahungu ati aka gahungu kararirimbye ati uri muririmba ati jyewe imana ivuganye nanjye ati imvugo y'imana ndayizi aya mashini imbara y'imana muyakome mwese aravuga ati imana ivuganye nanjye ati uraririmbye ngira iyerekwa ati hanyuma re tihaguruka arampagurutse hagarara uranze niko mbajije uranze ni ntabwo nkuzi n'amazina wavuze ubu nayibagiwe sinkiyibu kuko igihe bari bamwakiriye akivuga hari haciyemo nk'iminota irenga 20 ntuzuga waba ukiryibuka nta gahunda yo kurizirikana wari ufite ubwo se waba urizitindana miki n'abandi bose ntawe narinzi ko naje ku rusengero mu masengesho ku wa kane arambwira ati hari ahantu nzi ni nawe ati nanjye ni ubwa mbere nkubonye abaza abantu bari aho ngati mwebwe muramuzi wenda ko mwe muri abaha kuko yari yabibonye ko bampinze babishaka ka kantu ko kwanga ahita avuga ati semwe muramuzi bati woye ni umushyitsi kuko yari yabivuze mu buryo ngo hari abashyitsi badusuye nabibabwiye aravuga ati rero urimo uririmba imana ivuganye nanjye arambwira ati cya mbere imana irambwiye ngo uhereye none
uzajya wicara mu ntebe z'abapastori mu bakozi b'ima ati singuze noneho abona abantu nyine babyumva nk'ibisanzwe ati kandi nagiziyere ati wahagaze uririmba ati mbona ubaye umuntu muremure atugera ahantu ntakurebaga nkabona uri muremure cyane ho ntareba ati ijwi ry'imana rivugira muri njye rirambwira ngo imana irakuzamuye naba namwe murayakome ubwo abandi barareba gutya gusa arongera ati cya gatatu ati uri muririmba njye ntago nabona guhagaze kuri atahanga uhagaze ati nabona guhagaze ku meza kandi y'ibirahure hantu hose mbabwije ukuri icyo gihe muri za 2005 na 6 ntago imeza z'ibirahure zari za mama yo nkuko nta zari zihari njye nari nabaho nta nubwo nari nzwa baho imeza y'ikirahure nibaza kukuntu imeza y'ikirahure yabaho ubwo naravuze ati hano niho havangiriwe ahandi byari byo ngo imeza y'ibirahure nese numvaga imeza yabo y'ikirahure yabaho gusa ntayo nari narabonye kandi ukuri niko kwiza arangije aravuga ngo subira kwiyicarira nsubirayo arangije arabahindukira arabwira ngo rero ntababeshye ngo mbabwije ukuri ati ijwi ry'imana ryahise rimbwira ngo nibwo butumwa bw'uyu munsi abundi butumwa buhari ati nimuhaguruke dusenge nta ngende baranga arababaza ati ko mudahaguru impamvu yatumye banga cyangwa bivuga mbere yuko ampamagara yarababwiye ati ko nateguye hakaba hari n'ibintu imana imbwiye nkoresha ibyo nateguye cyangwa nkoresha iby'imbwiye bihitiramo ngo tubwire ibyo byikubwiye ibyibabwiye iby'imubwiye rero byari ngewe hanyuma rero ababwiye ati nibwo butumwa bakora imyigaragambyo yabura abantu barangoyemo gake abantu yarababwiye ati mbahe bimwe nateguye cyangwa mvuga iby'imana imbwiye kandi namwe ntababeshye turi hano umuntu akavuga ati hari iby'imbwiriye hano ntabwo ibyo wazanye mwabyemera namwe mwavuga ati tubwire iby'ikubwiye nase siko kuri basanga rero ntabwo byari ibyaha byari ibyangewe bimwe bavuga ngo na nyuma ya zero imana irakora nimushaka muzashyireho habiri muvuga ngo na nyuma y'amazero abiri imana yakora kuko naho byaturutse umukozi w'imana rero abanye batinda aravuga ati muri abarokore cyangwa muri abapagani niko yababajije mwahagurutse bahaguruka umwe yigondora nk'uwagwaye umugongo bihagurutsa gutya aravuga ati nyamara noneho uko gutinda kwe gutuma imana yongera imubwira ibindi hari igihe abantu batinda imana ikakugarukaho bakiri mu kuzarira ngo ubanza ngo ari byo cyangwa atari byo igahita ikongera ikindi kintu bakivuga ngo yabikuye ngo ubundi yabibonye ate bataramenya ko ari iby'imana ikakongera ikindi bakabona kwemera bagishidikanya ati ariko iriya nzu niye mu gihe bakivugisha ngo wasanga ariya runaka bati yujuje n'indi ku karugira ugatuza noneho ukemera ahita rero ambwira ati ongera uze hano njye nahagurukaga vuba nacyangoraga n'ibiro byari bikeya ni uguhaguruka nk'ikirere nkaba ndahageze mba mugeze imbere atuze ikindi kintu ariko noneho bwa kabiri aranyitegereza neza abona ibyo atari yabonye numva arambajije imbere y'aba bantu ngo niko ngo ugire indi myenda mu bantu reba iyo waba wambaye ku buryo bakubaza ati ugire indi naranamusubiza ngo ngire indi ahita ntuzi ko ntaribabaje nta mwenda ngura ntaki ndwana no ntabwo nabibabwiye none akimbwiye ahita abibona ko ntayo arambwira ngo nimba nta n'imyindi myenda ugira ngo ushake umuntu agutize ngo hanyuma ku wa kabiri uzazaho bite mu gashyekero mu materaniro ahabera y'amasengesho arambwira ngo kandi twe tuba turi benshi cyane utagira ngo bangana gutya ati urusengero ruba rwuzuye uzazinduke ati kuko ndashaka ko iby'imana imbwiye ari njye utangira kubishyira mu bikorwa ati nuzi uwo munsi nzakwicaza imbere ku ruhimbi mu bapasiteri ati jyewe imana ibinyujijemo ihita itanga imiti ntangira no kubikora ntikirize hanyuma rero abonye ko batanyuzwe afatana bya byanditswe yari yazanye arabahubira turafashwe urumva njye nafashwaga cyane kubarusha nubwo bari bashatse kungira umuntu uwo birengagije basanga imana ifite gahunda yo kutanyirengagiza sha abantu b'imana hanyuma rero ku wa kabiri ndagiye numva icyambayeho nabuze umuntu ntira
Namun, umuntu nabanaga twakambara nico gihe. Yari umuntu nzi neza katayimo. Bino bintu nawe urabizi ko ari umuntu utajya kwirwa ugira icyo waka. Ari umuntu muwe mubizi ngo nta kintu mwavugana. Nari mbizi ko kwirwa njya kumubwira ngo ntize imyenda. Ari ugusara, ari ugutumwanya. Ndabyihorera abandi bose natekerezaga byari kuba ari ibyenda binduta binini. Uwari kuntiza yari kuba nk'uwo bosi ko n'ubundi wigeze kumfasha nababwiye. Yari umusore munini, anaterura ibyuma, yirirwa aterura. Afite n'amafaranga akaniruka. Ari igisore kinini nge muha n'umuyaga ntago byari gukunda. Na ipantaro cyose nshyizemo babiri nkanjye. Nibyari kuvamo ndabireka niwe wenyine wari kungirira imbabazi. Uwo ni naketse nawe siniriwe njayo. Ndavuga ati Imana yambonye nambaye kuri. Ntago yandebaga se njyana bya bindi. Mu bintu byambayeho ngiye kuko mu gashyekero ntari imazi. Nambukira Kicukiro kuko nabagaziniya. Nca mu gatenga. Nca aho bita ku Karambo. Ngo nca ruguru nzenguruka Majerwa. Ubwo umuntu waza arabyumva. Ngana mu gashyekero ariko ngenda nyoboza. Nkabaza umuntu nti mu gashyekero kuri ADPR ni bakantungira urutoki ngo ubona hari hakurya nti ngo reba neza ngo urabona ahantu hacumba umwotsi nkahita mbona nk'imyotsi itatu icumba kandi byanyabye ati nta hantu reba kadirishya nkabona inzu zose zirakinguye nti ndahareba ati uragenda nugera hari iruhande rw'uriya mwotsi urabugeze nsha nkabona ntago ndi buhame nkanga kumutinza nta n'ikindi kindi ndi bumumarire nti yego nturakoze ndagenda ndayoba mu bintu byari bigoye kuba wabyumva n'uyu munsi nuko mu kitwa inkweto ari nazo zakanze umugabo cyane ntago zasaga imishumi kandi zari kamambiri imwe yari ifite icyatsi indi ifite umutuku ho hejuru mbari izo njyana cyari igihe cy'imvura kugendana na kamambiri ikuzura ibyondo nkashaka amabuye nka kubita nkongere n'iyindi kabiruzuye nka kotora none uko ubikotora niko wandura ibirenge ibyondo bikujyaho ukagira ngo uvuye nko guhinga ako ndi yaranje ngiye kuhagera ngenda nyura ahantu mu byatsi ndihanagura ahubwo nsubiza muri kamambiri noneho ndayoba njyaho bita mu gihubira aho kujya mu gashyekero mpanyuraho munsi kuko ntari imazi ngezeyo nkabaza ngo mu rusengero mu gashyekero ni umuntu arambwira ati kandi ariho uturutse ni woya ati urusengero rutaye inyuma arandangira neza kandi na Imana imumugisha arambwira ati noneho ukomeze umuhanda mubwira aho naturutse asanga naruciyeho ati burya uri kugerepfo atugaka tukazamuka ati rero noneho genda umuhanda umwe noneho arahita bihindura ibintu bya feke aravuga ngo uragera ahantu ngo wumve abantu basakuza ngo hepfo y'umuhanda ngo ahantu ngo hari urusengero ngo naho niho mu gashyekero wumva bitamufasheho jyewe ndi kubira ibyuya njyayo bavuga ati ibyo muba murimo ni ibiki yumva muteje umutwe reka ngende rero mpagere kubera kuyoba ndakerera ariko nkererewe biba ni gahunda y'Imana mba nakererewe nk'umukristo ariko muri za ntebe z'abapasiteri ntakererewe kuko n'ubundi narebye yo kuruhimba insanga nta muntu uhicaye hari imeza n'igitambaro cy'umweru cyanditseho amagambo kiriho n'umusaraba n'intebe zasheze nk'eshatu n'imbatarenye hanyuma abantu barimo bahimbaza na piano ivuga ariko nta muyobozi uhicaye noneho rero mwumva amakuru ndinjira urusengero rwuzuye meze kwa kundi kandi yarambwiye ngo ninza nzicare mu bapasite navuga se mana mpfe kujyayo noneho ndabanza ndareba mbona ntahari ndatinya noneho kumwe bicaraga ku ntebe zirambuye zindambure zimbaho niyo mpamvu mbabwira ngo izi zije vuba hari ukuntu abantu bibyigaga mukaba mwakicara ukicaza n'akantu wenda wihengetse umeze gutya ariko ukicara mpima abantu kuko bari bahagaze bahimbaza barekeye bicaye nibyigaho nguma ku ruhande ariko nitambitse nticara ngo turinganire ndababyiga nihengekaho tumaze kwicara umuyobozi abaraje nabwo kandi ubwo kwicara byasaga nk'aho murushye ariko bari bagikomeje guhimbaza aje mbona baronge bafashe indirimbo zo mu bitabo barakomeje barahimbaza bamwe bahagaze abandi bicaye nari nabaye nihengetse kugira ngo menyere umwanya ndongera nako nanjye ndahaguruka bamaze kuririmba izo mu gitabo yicara arahagarara gutya mu iteraniro arambona aranyibuka araza yigendera arazangira iruhande aramyungurira ngo yaba ari wowe twahuriye ku Kicukiro sheri mu masengesho ni ati none twavuganye ngo iki ahita anyifatira akaboko we aranjyana anyicaza he muri za ntebe ni njye wahicaye bwa mbere nawe arindira abandi ako kanya hatarashira n'iminota itanu bagihimbaza Imana hahita haza itsinda ry'abantu
batungura nye batari muri gahun. Aba nichen. Baba zungu. Aba zungu. Komu tabjumu. Haza aba zungu ichen. Numu pasteri waru wayo wayo witwa Damas wayo baraga kukaramba. Wachumi. Bihura neza neza. Narya teraniro twari turimo. Kuchicho chiro. Kuko natwe twari icumi. Aba barabakristo icyenda n'umuyobozi wa gahunda. Barazi iki ndabyibutse nyuma nitonze. Haza abazungu icyenda. Abambaye amakabutura, ibikweto bigera hano, bahetse ibikapu, bafite za kamera, benshi bahita binjira mu rusengero, binjira mu mwanya wo kwa pasiteri, binjira mu rusengero. Noneho batangira kubicaza. Urumva iruhande rwanjye ubwo mwarimu wese ahaguruka abwira abadiyakoni ati ni mushake intebe mushyireho twicaze abashyitsi. Bari batunguranye ngo bavuye muri Suwedi. Ngo bafite gahunda yo kugenda bagera mu materaniro yose aho yabaye y'abadeperi bagafatamo tu video bagafata n'amafoto make bakagenda baza rero batari butinde bari buhite bagenda umva rero ikindi kintu nicaye hehe umuntu umwe baba bicaje umuzungu wa mbere iruhande rwanjye uwundi iruhande rwanjye baba bicaje batatu hasigara batandatu bahagaze baba batandatu ubwo na pasteri ntaricara nyine w'umushyitsi umudiyako numwe aranyitegereza abaje yirukanka abansanze njye kumva numva atangiye kumbwira ngo none ngo wadufasha ngo kureba tugize abashyitsi ngo ugatanga umwanya ashaka no kumpagurutsa mu gihe arimo nkurura wa mwarimu na wabayamubonye nawe aza yiruka bamugezeho ati bite byawe uyu nguru mushaka yiki ati negera ngo dushakire umwanya arambwa ngo genda ya gushaka izindi ntebe uyu nguru zicyamuzanye aramubwira ati mwabuze intebe ntizihari uyu nguyu uramushaka hicyo uzibye arambwira ati guma aho ngaho hanyuma babaterera intebe hano abandi aha ngaha nsigaramo ndundaraye meze gutya na za kamambiri zanjye na kwa kundi meze abantu bose barumirwa ariko reka mbabwire ikintu nakuyemo buriya abantu babyitereramo bigeze hagati naga abantu bazitangiriro ry'ibintu bagashaka kubisenyera aho bigeze nagira ngo mbabwire ngo bitonde abantu bashaka kugusenyera urugo nago muri fiancaye bari bahari abantu bashaka gusenya ibyawe mwitangira ryabyo ntibabizi abantu baza bigeze hagati bagashaka kubidobya no kubidurubanda ariko nagira ngo nkubwire imana izitangiriro izi niherezo ni nayo igomba gukontrola hagati abantu nibavemo hagati bagende ararwana ashaka kunkuramo ku ngufu akabona sinkwiye kwicarana n'abazungu Haleluya. Rero kambabwira icyatumye byitwa niverse. Uwo munsi bamaze kwicara bose. Bamara no kwivuga amazina. Bakavuga uko bitwa nuko bavuye naho bavuye. Muri Suwedi. Na pastor wayo bayaravuga ati nabashitsi mpawe na DPR ati ndi kugenda bajyana atubona handi basenze ari kuwa kabiri turajyayo bafite ni imodoka. Ati ntago bari batindira ati barafata tu video hanyuma bafate n'amafoto make bagende. Nta wabwirije. Wa mu papa rero arambira ati rero babashyitsi imbere yuko bagira icyo bavuga n'icyo bakora ka karirimbo baririmbye ongera ukandirimbire arambira ati ongera ukandirimbire ayi nkarero ibaze noneho rero nanjye ndeba n'abazungu nahise niyumva mizindi imbaraga ntago nakubeshye hari n'abazungu we ni n'ubwa mbere nari negereye umuzungu nabaho nibwo namwegereye neza nkunkajya numva nanamukoraho gutya nkatinya nawe nigeze nkoraho hanyuma ndihagurukira rero nsubira mu kakaririmbo ku byuma nka hariya hari umucuranzi umuhungu w'umunyamurenge yewe uzi piano ndirimbye ntabyo namusabye we wenyine arankurikira arancurangira noneho byari byaryoshye ari umuntu biryoha nta muzungu biryoha hara ntabantu benshi bahari ndisaza nanjye noneho nanjye numva n'akazi k'intangira kujya ninyeganyezamo gutya gutya kumwe nabyo naga nigira gutya gutya mba ndaririmbye noneho ntimani guterura mu banzi bampana mikoro hahandi wari umuntu indirimbo iragenda iraryoha igira amavuta noneho baba kristo buzura mwuka wera bavuga indimi abantu barisimbutse baze bakisenya n'intebe zigahirima bavuga mu ndimi kubera ngo indirimbo nyirangije batayisubiremo ndongera nyisubiramo ndongera ndayiririmba haleluya nyirangije bwa kabiri baravuga bati yongera yisubiremo
mugabo aravuga ati nimurindire twumva abashitsi arayisubiramo umva ikintu natangariye imana uko bavugaga ngo ayisubiremo ni nayo yonyine nari mfite iyo bavuga ati naririmba iyindi nari kuyikura nari kuyikura hama baterwa n'umwuka wo kuyisubiramo nyisubiramo nayiririmbye gatatu hanyuma ndataha ngeze ku muryango nk'ahari yadutaha iteraniro ryose rishaka kunsuhuza none ahantu namenyeye ko bakora indirimbo bajya muri studio nuko wa mbere yahise ambwira ngo ugira kasete y'izi ndirimbo uririmba kandi nari naririmbyemo ati nta kasete yazo ufite ntashwe ngo yababwe ngo kuririmba neza se ngo wazakoze kasete nibwo natangiye kujya maze ati kasete bayikora ba hanyuma rero icyo nagambiriye kuvuga wari uzi ko kuva icyo gihe kuva uwo munsi kugera uyu munsi nicara hariya hashize imyaka reba kuva mu 2025 nibwo babimbwiye kugeza uyu munsi 2024 ntabwo nshobora kwicara inyuma ngo bikunde ahantu hose ngiye niyo naba nijyanye ntawe ntumiye kubera abantu banze ibintu byose ngiyemo banjyana imbere nkahita mvuga ati niko bigomba kugenda kuko byavuzwe n'Imana nimba rero nawe hari icyo Imana yakubwiye ugitegereze wihanganye kuko kizasohora shimira Imana yavugana nawe itarebeye imyambaro itarebeye aho utuye n'uko umeze ikavugana nawe ibyiza abantu bakureba mu bibi ikavugana nawe ibifatika wowe ugaragara nk'udafatika bibiliya iravuga ngo n'Imana ifata ibintu bitariho ikabigira ibiriho muyongera amashyira imba ntacyo bibatwaye nicyo cyatumye ku wa kane mbigira anniversaire nta teraniro uyu bwo byasaba ko mushyiraho na gakeke haleluya ahantu hose njye hahuriye abantu benshi kuva uwo mugabo yabivuga kuko nahise mfatiraho ntangira gukorera imana ni ukuri banyicaza imbere ni mu bapasiteri ni mu myanya y'imbere niyo naba kandi sinakihisha umuntu wese nicaye inyuma yanshakira umwanya w'imbere ariko ndashimira imana ivuga ibintu ikanabikora nicyo cyatumye mvuga ngo na anniversaire bwari uburyo bwo kugira ngo mbahe n'ubwo buhamya nabwo ni inzira yo kukubwira uyo kugira ngo bumbahe imana yanku nibura n'ibi mbivuga n'umupasiteri wabihano yagihari nawe aracyariho urusengero ruracyariho nanjye ndacyariho ndashimira imana ko imana dusenga ivuga ntabwo ari bayari ni imana yumva bibiliya yarambwiye ngo yari ari ku musozi Karumeli ngo yahaye abahanuzi ba bayari ngo barahamagara ngo bakajya bikebagura ngo bayari twumvire irumva se ariko kuko asengaga imana nyamana ngo yaravuze ngo nzi ko usanzwe unyumva mu mpera imana icyubahiro ko dusenga imana yumva mu yimpera amashyi menshi kandi urumva nagusubiza ndirimbe narimba subije mikorope ubwo kubuhamya naho mbagarukirije ubutaha nzababwira ibindi nzagaruke nzagaruka nanjye ndabishaka siga umuntu wahoza mfasha rero none ndaherahera naririmbye kare soko imari inyota ndirimba ineza ndirimba bazaruhira ubusa reka turirimbe ingoma yawe niyogere baturebere yitwa ingoma yawe niyogere kubera ko harimo amagambo avuga ngo nshingiye ku byo nabonye ndi umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho imana itakura umuntu haleluya twatangiranye hano kumva ubu buhamya kandi ndabareba twatangiranye nta kure cyane habaho nta n'ahazabaho nta n'ahariho imana itakura umuntu kure hose uri kure hose wagera imana yagukurayo kandi nta kure cyane habaho imana itageze umuntu zamura indirimbo icyo mfasha urazamura ibiganza y'imbere icyubahiro uyizunguriza amaboko yawe gutya ingoma ome ongera uyizamurira amaboko y'imbere icyubahiro muri uyu mugoroba ibire ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye ingoma yawe
minsi ya kera uramburira amaboko ndabye imirimo yawe mburi cyo vuga ndatangara ndumirwa mpita mfata umwanzuro wo kutazakureka nibutse iminsi ya kera uramburira amaboko ndabye imirimo yawe mburi cyo vuga ndatangara ndumirwa mpita mfata umwanzuro wo kutazakureka Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Ingoma yawe Yesu yarogeye Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Abantu bashigikira ingoma y'Imana bongere bagira gutya bayima Shabaru yikomere namashi Haya ya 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 Ibihabwa mahirwe ni byinshi muri isi yacu ariko siko byose bitugirira umumaro hari byahishwa abanyabwenge bisobanurirwa abaswa kugira ngo hatagira abiratu ubwenge bwabo Ibihabwa mahirwe ni byinshi Muri isi yacu ariko siko byose bitugirira umumaro hari byahishwa abanyabwenge bisobanurirwa abaswa kugira ngo hatagira abiratu ubwenge bwabo Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Ingoma yawe ayiwe Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Abantu babishaka bongere bayikomera amashino cyane habaho mana utakura umuntu nshingiye ku byo nabonye ndi umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho mana utageze umuntu ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye ingoma yawe ayiwe abantu yarogeye ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye ingoma yawe niyogere Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Umuntu utararuha amaboko yongera y'impera icyubahiro Ingoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogeye Onjeru mera imana mashime nshi ningoma yayo Na guhagarika narebe indirimbo zigendanye nuko navuze ubuhamya andebere nk'ibigeragezo sikarande Hanyuma kandi ndashimira imana kuba ndi muri riteraniro nabonye mu muntu witwa Nita Penda Nago nakubona ngo nihangane imana iguhumugisha kuba uri muri aya materaniro ndamukunda cyane na warabizi aho mubonye hose ndabimubwira haba kuri social media Haba duhuye gutya ndamukunda cyane. Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane. Reka turirimbe ivuga ngo ibigeragezo sikara. Wongera ukomere Imana amashuka ubishoboye. Sinumurage kubaho nabi sikarande kandi sinumurage sumugabane wagabanye ibyago bikokame urgimani ayo wari se wayahozwa ibigeragezo sikarande kandi sinumurage kubaho nabi sikarande kandi sinumurage sumugabane
runye impera yandi mashwa uyu ni mu bibaza abantu ntibakuvugisha nta n'umuntu bayaguteye akarurutega kuko benshi baba bifuza kutabivamo ariko imana ihagukuye batina baragusenye cyane iyo uri mu bibaza abantu ntibakuvugisha abaye batina baragusenye cyane ayiwe hari igihuba mu kigeragezo gikaze abantu bakakuvuga ngo urajya he bakakuvuga wongorerana ngo ntibucya ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya hari igihuba mu kigeragezo gikaze abantu bakakuvuga ngo urajya he uyu munsi barakuvuga ukabura kugira baraterana bakavuga kuri kibazo nawe wakubura amaso ukabura aho kunyura ariko dore imana iraje gucira inzira izo ngorane utahamagaye ziragira iherezo ayiwe uyu munsi barakuvuga ukabura kugira nawe wakubura amaso abura aho kunyura ariko dore imana iraje gucira inzira izo ngorane utahamagaye ziragira iherezo ayayayayaya hari igihuba mu kigeragezo gikaze abantu bakakuvuga ngo urajya he bakakuvuga bongorerana ngo ntibucya ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya hari igihuba mu kigeragezo gikaze abantu bakakuvuga ngo urajya he bakakuvuga wongorerana ngo ntibucya ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya hari igihuba mu kigeragezo gikaze abantu bakakuvuga ngo urajya he bakakuvuga wongorerana ngo ntibucya ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya ongera ukomere imana amashyi menshi angana n'urukundo yikunda haleluya imana ibahe umugisha mwinshi nibaturebere indirimbo ivuga ngo bose babirebe ndabaririmbira indirimbo zifitanye isano n'amateka y'ibyo navuze amen bwira umuntu mwegeranye ngo buzacya bwongere buke bwongere buke abantu babishaka batabishaka kuko imana niyibukesha haleluya mperutse kujya buriya rero insengero ibihugu uduce n'uturere bigira imico itandukanye aka kantu muri kukumva mu mwaka wa 2018 nagiye muri Malawi ngenda natumiwe ngerayo ariko mpasanga umuco mbivugiye wenda ko mbonye hano umuco ntamenyereye ahantu hose birashoboka cyane hanyuma nsanga muri Malawi ku bantu babizi cyangwa bajya babyumva muri Malawi mu mico yabo bagira harimo no kurya imbeba zokeje bakazizana no ku modoka muparitse umugenzi avamo baziri ku biti n'imirizo yazo babaza ati nindugura uyireba n'umuntu imbeba nyambeba bashyizeho nkesha hanyuma n'ahandi bagenda bagira imico no mu matorero bagira imico impamvu mbivuze ndayibabwira ntabwo nta nubwo n'indi ndirimbo ndahita nyiririmba mu kindi bino bintu byo kuririmba umuntu akaza akaguha amafaranga cyangwa ukabona atanze ikintu hari amatorero bitabamo ntabwo ndi buyavuge
kuburyo uwa mbere ajuwa kabiri baramutangira ati utagusha umukozi w'Imana ubu mbese umpaye nk'igihumbi cya bibiri ubu ngushije niko umuco waho uvuga dore iyi ni iya bibiri urumva harimo cya gifanta kinini cya koka gikonje nkagenda nkiyondora haleluya hari n'ahandi n'ahandi hari aho nagiye rero batera udupapuro waririmba yafashwa agatanyura ikaye n'udupapuro yagenda yinjira akaza akagupima akakujugunya hari n'abahita bajya hanze mu ndabyo bagapfura akakuna gahuturabyo noneho kintu cyo gitumye mbivuga hari aho nagiye ndirimba iyi ndirimbo maze kuririmba hano mbavuga ngo n'ejo bugacya nasamye ahita nawe ajugunya twa dupapuro twe kajya mu kanwa kageze mu kanwa karaniga no guhumeka biranga ntangira gushyiraho urutoki imbere y'abantu nshyira mikoro hasi bajya kukampagambura sijya babonye kavamo iyo kataba agapapuro kayenga vuba nari mpuye n'ibibazo ndabashimira rero ko mudatera udupapuro bibiliya iravuga ngo icyo umuntu abiba nicyo azasarura nimba ubona umuntu amavuta yari ugomba kumubibaho udupapuro ubwo nyine nawe utegereze andi makaye menshi asukuye reka dukomere imana amashyi turirimba indirimbo amashyi yawe nayo kumfasha guhimbaza imana icyifuzo cy'abantu icyifuzo cy'abantu icyifuzo cy'abakwanga kibaye ubusa imigambi y'abana b'abantu si yo imana bari bazi kugiye gukorwa n'isoni barajya hehe ku ijuru ritabaye icyifuzo cy'abakwanga kibaye ubusa imigambi y'abana b'abantu si yo imana bari bazi kugiye gukorwa n'isoni barajya hehe ku ijuru ritabaye bose babireba uzashima imana bose babireba uzayiha impundu bose babireba icyubahiro cyayo ukiyihe bakureba bose babireba uzashima imana bose babireba uzayiha impundu bose babireba icyubahiro cyayo ukiyihe bakureba wongere uyigirire gutyo uko ubishaka rwose uko uyiramburira amaboko imana nayo iyarinde iyarinde ibyago n'amakuba ikugirire neza muri iyi minsi mugabo danyeri baramwanze maze bajya inama nawe asenga imana bamuha intare ziratinya kandi zitariye bose zinashonje avamo babireba atabarwa bareba mugabo danyeri baramwanze maze bajya inama nawe asenga imana bamuha intare ziratinya kandi zitariye bose zinashonje avamo babireba atabarwa bareba bose babireba uzashima imana bose babireba uzayiha impundu bose babireba icyubahiro cyawe ukiyihe bakureba wongere uyizamurire amaboko iyarebe muri uyu mugoroba bose babireba uzashima imana bose babireba uzayiha impundu bose babireba icyubahiro cyawe ukiyihe bakureba nimba amaboko hakirimo akabara nk'abongeruye kuva kera muri kamere yayo yahoranye impuhwe n'urukundo n'uyu munsi ntabwo yahindutse niyo mpamvu tudashira iteka kuva kera
kamere yayo yahoranye impuhwe n'urukundo n'uyu munsi ntabwo yahindutse niyo mpamvu tudashira iteka ongera uyimpera amashyi we bose babireba bose babireba uzashima imana bose babireba uzayi bose babireba icyubahiro cyane utiyihe no kureba Uzashime mana bose babireba uzayimpundu bose babireba icyubahiro cyane ugiye bakureba bose babireba bose babireba uzashime mana bose babireba uzayimpundu bose babireba icyubahiro cyane ugiye bakureba Umuntu ubyizeye nayongera Imana amashyi twumve.